Nibyo. Nkwifurije kuramba no kuramuka. Kurama no kuramba.
Ibyo bizabaho ikiri positive muri ibyo ikiri cyiza ariko ndi mu uramuzi Chezo Brand twakoranye hano kobwa muto muto ogwaga muri marketing team gicabare mi rubega bitwaga Chezo Brand ubwo hari ryari 29 uramuzi nyamara Brand Chezo atoge tukuntu kari kazi ibintu by'ubwenge bwinshi cyane nubwo mwitaga toga toka ndari mukuru ubwo ro Chezo Brand agize anniversaire abandi ni benshi cyane biri butugore kubasoza kubera ko turi nihuta n'amakuru atandukanye nka Nikki Wineza na Maniraguha Aime abana bavutse kuri kwenesha tuwerurwe turi kuvuga mukobwa Zainabu na Alain Bella hano witwa Ingabire Ntete Diane witwa Beatrice Kiza Gentille umurungi ariko umurungi abantu kuki bakunda kwitwa umurungi Murungi. Je cyane nagira ngo izina ndyumva ko ntari ndimenye narizi ko barungere nk'abantu ubwo ashobora ko baroga. Nuko nababeshye. Numvaga ari abantu batinyitse. Numva nkaza kubona bawe ko bwa beza nk'aba Janvier bitwa umurungi. Ntanjanga. Uko ari umurungi niho ari ubwoko bw'abantu niho arameze gute ariko ndyumva gutyo. Ni mu magambo ntasobanukiwe. Umurungi si ubwo si umwiza. Abarungi. Kuko abarungi nakunda kuryumva. Kurunga n'ugukaranga. Kurunga nibyo ubwo yaba ari umurungi wo kurunga se ubwo ni umuntu mwiza nyine ukarangira umuntu udisobanukiwe azadusobanurira izina umurungi na Peace Liliose na Mfura ya Bose Audace na Mugisha Livingstone nizeye uramuzi se ntago ari Living wacu ubura yitwa Ndayishimiye ari muri Amerika na Nizeyimana Jean de la Croix na Emma Brendori na Tuyiringire Eric n'uwitwa Honore Tuyishime na Ndira na Murayire Patrick na Jean Marie Bamhori neza na Munyazikwiye Jean Paul n'uwitwa Bertrand Bigirimana na Rukundo Teoje n'uwitwa Kamari Paul Chance Mfurakazi na Mbalinde Innocent na hari Rugira Gustave hari Rugira Niyamuremye Gerardine na Manishimwe Jean de Dieu na Wirinda Ishimiye na Jean Pierre Bizimana n'uwitwa Rukundo Teogene Francine Wiringiyimana na bose bagize anniversaire na Karisa Innocent na Mutesa Jire na Muhozi Muhoza Regis na Narcisse Niyomusabwa Sabura, Bruce Kwizera, Jacques Ntibitura, Sugira Remi, Ndize Lambert, Mukeshima na Celestinus, abose nabo ntavutse umunsi ukwezi kwa gatatu kurimbanije. Bavutse uwo munsi witwa Sergei Bubka yazamutse icyo gihe n'umunya Ukraine ucyahuza ari Soviet Union yazamutse kuri akoresheje Porsche n'ikintu ni Porsche mbabarire Porsche ndi ni modoka naje kubivanga Porsche hari ikintu bundi no muhunda muho mu Kinyarwanda yaragishinze arazamuka ajya kuri metri 612 abantu bari bakangaranye bavuga bati uyu muntu ubwo ntiyaragi mu ijuru kumaze gushinga ikintu kayitutumbagira kuri metro 612 gukinwa muri Olympique nyine n'ahandi hose ariko ubwe iri muri Jeux Olympiques kuko iri fait partie ya n'umukino uyiburebe ngiye negeze kureba iyo mikino ubona umuntu yinaze hejuru mu kiruka avuga te wanaramanuka kubite nk'umutwe hasi wajya kubona ukabona aramanutse aguye neza muzehe mpfizi nawe uwo muhunda arawuzi cyane umwe mu bantu bazi igisoro hano mu Rwanda ariko naramubwiye nti nzakugarama mugarame mbuguze nawe mutebe zicika inyana mu gihe cy'umunota umwe ngo wamutsinze muri teori gusa oya nzamugaragura keretse nankangira kandi imyaka afite sinzi ko yabitinyuka Bubukaro yari yazamutse ariko icyo gihe byari bitangaza ariko nyuma harabarengejeho harimo nawe wesheje akagahiga izindi nshuro nyinshi ubu tuvugana hari umufaransi witwa Laurent Lavireni n'uherukaga kuyikubita ariko sinzi ku minsi umunsi ushaka ashobora kuba undi muntu ufite record ya so à la perche Kapil Dev yari tayarinze mu 94 yari umukinnyi w'umuhanga ku munsi nk'uno bwa tangaje kari tayarinze Kapil Dev yabaye kapiteni w'ikipe y'igihugu y'abahinde begukana igikombe cy'isi rukumbi bari bafite kuva muri mwugo hari mu 83 yene wabo Anna Quirot wa umunyakiba wasiganwaga metero 800 yavutse 63 ku munsi nk'uyu uramuzi yatwaye imidari muri za Olympic 1996 Fernando Hierro mu Espanyol avutse 38 tariki nk'isi nzi bari cyo mu muziho umwe mu badefanseri beza bari beza yagize cyangwa se Espanya yagize mu byumba na Real Madrid yagize yari na serious cyane nawe wateraga penalty zose mu ikipe en fait Fernando Hierro ne Kivara wa uwe misatsi myinshi wabaga muri Barisa kubona ko Real na Barisa zikunze kuzanga umwe akamaro ke hariya n'undi hari nuko wenda babayeho muri periode zisa n'izibisikanaho Iyero rero yatwaye UEFA Champions League eshatu atwara La Liga eshanu muri yari no muri yari yari ikomeye cyane yo muri za bibiri Jason Kidd yavutse no basketeri yahoze ari umuhanga cyane aba n'umutoza
irindwi gatatu Gerizi Dudek munyeza mabaye muri Liverpool nawe yarevutse irindwi na gatatu tariki nkiyi Dudek umunyacheke umupolishi wakinye muri za Feyenoord yes Gerizi Dudek muri Liverpool rero ubona ari umunyezamu kuri taya ye isuzuguritse ariko yize kuri penalty zikuramo Istanbul muri Turukiya cyane muri byibuka cyaje Liverpool ikora niba nayita remontada nayo bayite bitatu byishyu ikomeza kuri penalty undi mutaramu wavutse Kyrie Irving uramuzi umunyamerika ukina basketball nizamukiye muri Cleveland Cavaliers ari abaye drafted number 1 ibi nabyo biba ari imihigo bano muri NBA bagiye gufata abakinnyi bashya baba hari inzobere zibakurikiranya ku buhanga bakavuga ati nimero ya mbere ni iyi ikipe zifata akenshi burya ni ikipe zihagaze nabi nizo zitora bwa mbere nizo zihabwa amahirwe kwihitiramo ariko ikipe ari ryiza gufata bwa mbere ntifate nimero ya mbere ku mpamvu nyinshi ushobora kubisha ubona aho ijegajega atari kuri karite zuwo bakaba bagereka twitufatire nomero kane ko dukeneye wenda umupivo umumeneri siwe dushaka wenda uri kuri kabiri ngira icyo gihe niwe yari yazamutse aniveriseri ikomeye y'uyu munsi yaba ari mofara Mohamed Mokhtar Jama Farah amazina ye yose ni umunyasomaliya wavukiye muri Somalia bien sûr ariko akurira mu Bwongereza akaba afite imidari ya zahabu mu marushanwa atandukanye yavukiye bita Mogadishu muri Somalia muri 1983 igihe cyitwaga Siad Barre hari niho yoboraga icyo gihugu Mohamed Siad Barre kuko yaje gukurwaho na General Farah Idid Mofara rero numwe makinyi w'abahanga barimo ratetizwe mu gihe cyanone ubona nabyumva bifiringa ahubwo byaranantunguye najya mbona umuntu uruka navuga se bimworongereza none ho bayaje ati gusigana no bintu bintu umwaraho numu numu ya Afrika numu ya Afrika abanya Somalia abanya Kenya abanya Ethiopia abona ko nibice bijya kuba nka bimwe hagataho ngaho umu producer witwa Bruno Ishimwe nawe akaba yavutse atunganya amashusho neza ndumva muruganiza kumufata neza ko namwe sawa ku iposta rero Robert Mark James wakiniye Swansea yakiniye imikino myinshi yavutse kuri iyi tariki ya 2023 yakinnye imikino 784 atsinda ibitego 134 niwe mukinnyi ibihe byose Swansea yagize abandi turi kumwe na Tom Transfers murabazi saba Tom Transfers ndabaza abatana muri ku hano ku modoka cyane ni company ikomeye cyane bafite no website ya Tom kuko bivuga Tom na Jerry byumva barabana benshi bonye bari kuri ba Tom na Jerry bamwe bose ngo bashaka kwitwa Tom nawe ushaka kuba Jerry ahubwo bana wese sikundana bisobanukirwa gene nta natashye nashye ngo umwana ari kumubwira tese ati cya Tom baragikubise kishatse kurya Jerry aho bivuga ari byo Tom Transfers rero ubwo ni Tom tujya ngo twumvishe abantu ko ni izo nyuguti eshatu transfer urumva ni transfer nyine ariko iri mu bwinshi Tom Transfers akadomo rawa ni sosiyete ikodesha amamodoka no mu Rwanda ukeneye imodoka nibo uhita ugana bavugisha inacuruza amamodoka avuye i Burayi inakodesha amaparitema arimo kila kitu kanyizo niba ufite nk'umuntu uzava wenda tuvuge an Europe cyangwa Australia cyangwa ahandi ufite uzava Dubai ubwire rero azaza ahita ajya kuri ufite apartments nyinshi hari za Kicukiro na hehe ariko azagenda ajya muri apartment kandi ntazakenera imodoka handi bazayimuha urumva ko bamuhaye kipoma buri kintu cyose azaza ero Europe bakaguha imodoka ugendamo mu gihe yawe wenda wabatumye itaraza kuko hari igihe batuma nk'imodoka ntibatwa nshaka imodoka icyo gihe itaraza baba guhaye ukoresha baba guhaye ubugendamo ya indi yawe yazazukaza kuyihinduranya baguha na garantie y'amezi atandatu bakaguha na assistance y'amezi atandatu kwa technicien kuko ugize ikibazo bahita bakugeraho muri intervention yihuse cyane bagira icyo byiza cyane ubwo rero nababwira iki niyo uguze ushobora no kuguramo imodoka akavuga ati rero imodoka mpaguze yego ndayiguze nshaka gutunga imodoka ariko nta biraka byayo mfite mwahisemo impera ibiraka bahita bayiha ibiraka by'imyaka ibiri ukigurayo bakajya kuverisa yes imodoka zabo amapartment yabo amafoto y'ibyo tuvuga kugira ngo utaza kwitwa makabyankuru wabisanga kuri waeshata akadomo Tom Transfers akadomo rawa na nimero yabo ya telefone 078 91 147 n'abagabo cyane turi kumwe n'Inganzo Poteri abangaba bazwi ko bamaze kwamamara cyane kubera gukora ibikoresho bikoze mu ibumba okay. n'abataramu cyane
turukumwe n'ishari company abandi bo bagira ibikoresho by'ikoranabuhanga ku mafaranga make hano mu Rwanda nta muntu utakwifuza gutunga computer ariko se ko zihanitse abantu ushobora kubona computer guhera ku 2020 ni hamwe rukumbi bafite n'abatekinisiye na garantie y'uko bazajya babigukorera ni rukuri inkuru nziza mu mujyi wa Kigali rwagati aho bita ku ishari company niba ngo yugeze ku nkuru nziza harya bisizi bazima zikuzishyikuramo abantu zishyira abandi aho ariko ku nkuru nziza buryo uhekebutse inyuma yawe ubona handitse ishari company limited mukanya turaje reka dufate akaruhuko gato tugaruke mu kanya tujya mu makuru birumvikana Umutipe yaransekeje ntushobora kubyumva ubwo nyine impanuka ikimara kuba ngura rutwa iyo modoka yaje yirukaje kura nimba gitera kuka tipe ubwo araryamye nyaboneka mumfashe hagize umuzani amata na keke tipe akimara kubyumva ahita asubiza mu kajwi k'umuntu urembye munzanire na ndashaka na byose pak Niwavuga ko ufite ibintu byose mu gihe udafite Airtel byose pack. Koresha byose pack ya Airtel. Uryoherwe na internet yihuta. Uvuge non-stop ku mirongo yose, unohereze SMS ushaka zose. Kanda akanyenyeri 255 akanyenyeri 6 urwego. Uhitemo byose pack ikunogeye. Hagati ya pack y'umunsi, iy'icyumweru cyangwa iy'ukwezi. Ni Airtel mu kazi kose. Byose pack. Nanjye muzanire byose pack. Ufite ikibazo ikipe izavana ubwo simbizi ubwo se ni nka ntuzabisobanura iyo ikipe yamucikiye hano ikintu mbaje kiragoye kugisubiza kuri izi mikoro si ukubeshya kiragoye ni ubuhanga bw'abaganga imbaraga barutanwa noneho n'ubujiji bw'abakinnyi hari abantu nk'ubu bavukanye umugisha batajya barugwa kandi batanivuza abanyamuryango b'iyi miryango ishingiye kuri siporo ntibagire ownership y'imiryango yabo inteko rusange bagira ububasha uri muri stati zabo bakubyaza umusaruro and there is no contact with his children anymore but he still loves them ni igikombe cyose gikenerwa hano mu gihugu cyane cya shampiyona aho nakinnyi rero baza bakaba bafite ikibazo cyo kubanga abanyamahanga bangaye babiri cyangwa batatu icyo gihe twebwe ntitwari gukina kuko nta mwanya twari kubona ugahita ngiye numva bashyiraho nka batanu ukayibona mukabona biratinze ahubwo ni iby'abakiba namwe mumenya mujya mwibaza kuki batsinda nawe na bose ni abasita les joueurs se donneront 100% même à 1000% pour qu'ils rendent honneur à ce club de mon coin nakwibagiwe no mu buzima bwanjye imana yaramukoresheje kugira ngo ambere umugisha afande james kabarebe n'abantu bari kutwumva wenda bamuzi bazangereza ubwo butumwa kuri we ndamushimira cyane ubutumwa tuguha uduhera abayobozi ni uko utegereye abango wegera abango wegera abango wegera bariya ntibicamo mutabisha basoma rayo ndashaka no gusaza ndashaka ngakomeze agaragara nk'umwana nyine bayede ubwo tunasuhuza Minani Emedi niyo muntu wabuze ntuzi yaramuvuzeho Minani Emedi yamuvuzeho Mugabo John aritwa Mugabo John avuga atari kaba ari kuvuga big Emedi ahugiye mu bijyanye no gukingira uzi ko bamaze gusuhuza umujyana w'ubuzima ari mu byo gukingira bano mujyana w'ubuzima bakurikiranye iki gikorwa mu kuko kiba kirimo gikorwa kuko imedi n'umukangura mbaga mu bishaka kisha abantu bajya kwikinira kuvanga ibyo byose uzana rebe bese ni nkingo n'ubindi bijyanye n'ubuzima cyane izo gahunda zose z'ubuzima niwe ziba zireba uzana rebe twamutumiye hano aje kutubwira kugira na siporo ntiyasoka atavuze ku kijyanye n'ubuzima atanga message eh si muri kinyo ibya covid ubyo yigaragaje karabizi ko nta kintu cyarutse ubuzima none naramushatse twaraburanye kubera iki kubera iyi gahunda bugiye mamaze iminsi eh iragendeka mutwara cyane nawe muzamwumva mu kiganiro mu minsi yavuba rwose nyine bitari byane byo kubangaje kuvuga kuri kivu bwe none ku gitike tuganira Minani Emedi ni cyanyuma mbere gutangira amakuru ku minsi yose twabasezeranije ko tuza kuba twavuganye no bita Moise Mugisha ariko ntibyadukundiye no mu kinyi ku munsi w'ejo wari watangaje byinshi binyuze kuri Twitter ye avuga ko ngo tuzakina Tour du Rwanda ngo uyu no mwaka kubere ngo impamvu ngo azatangariza abantu mu minsi iri imbere ariko uyu musore ejo niwe muntu nashatse ariko kandi ikibazo kuko yaramwijeje ko tuvugana ariko bikarangira atabikize mu ngiro ariko bakinnyi b'ubuntu baza rubita ahubwo se iyo tubitaho yayirekeyeho yacyariho yacyariho buriya ubwo nagiye kwitariwe nayo nayishatse nayibuze ubwo rero urumva ko ari atari gusa tubararikiye ubwo n'ikiganiro tuzajyana na perezida w'umukino w'amagare mu kimwe gitaha azadusura muri studio tuganire yaba kuri Tour du Rwanda tumurenze abdara abonye na titire yamiye abantu bakiyimuha
ngo meya utare sino niri yararigumanye yararigumanye cyane cyane Yes ubwo rero ni byanyuma tudatinze mu makuru yacu twabategura reka tuhere kubijyanye n'ama nuko ama federation biri kugenda tangaza bijyanye n'uburenganzira ministeri ya sport yatanze bwo ko yabahaye uburenganzira ahubwo ikibazo bo ba retire ya reka duhere kuri federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa ejo twavuga kubijyanye nuko banyomozaga ibyari byanditswe na CAF online bijyanye nuko teganyijwe ko shampiyona ngo yatangiye ku itariki 15 z'ukwezi kwa kane igakinwa mu matsinda ane ndetse amakipe yajya yobora buri tsinda ubwo abiri akahita azahura muri kimwe cy'akane kirangiza ubwo abiri muri buri tsinda bikazarangira amakipe ageze finale ubwo rero yasohokira u Rwanda mu kino mpuzamahanga niko byo byanditswe kuri CAF online ariko binyuze kuri website ya Ferwafa ndetse na Twitter y'uwo byavuga ko ngo yagiye CAF cyangwa se batenteriviye ariwe Jire Karangwa bagiye babihakana Karangwa kubihakana n'ubwo ko n'umukozi yaravuga ati retired yabona ibintu akambaza igihe nabyanzuye uburenganzira akahita nkosora gusa muri Ferwafa bo bamaze gutangaza yuko bamaze kwandikira ministeri ya sport bayiha iby'ingenzi cyane cyane ubwo ibyo basabwaga kugira ngo babone ubwo burenganzira ubwo nyine uzi ko basabwaga kuba batanga amakipe ubwo n'amakipe muri rusange azakina shampiyona ndetse n'ingamba zizakurikizwa kugira ngo shampiyona ikinwe ariko babihakana bagira gute birabyagaragaye kuri CAF online ni ukuri kwambaye ubusa ubona muri logique y'ibintu ari naho hafi hanashoboka iyo rukenze dukurikije situation kwihagaze uyu munsi uko igihe kirimo kidusiga biriya nibyo byaba bishoboka ubwo rero ni ugutera tukareba ariko icyo bemeye cyangwa se kihari nuko Ferwafa ministeri ubwo bamaze kuba bagira gute batanga ubwo Ferwafa itanga ibyasabwaga hanyuma ubwo bategereje uburenganzira bwa ministeri ya sport kandi nayo ntekereza ko nisanga binuzuye cyangwa se bihamye nubwo n'ubundi nanemera ko Ferwafa bitanga igora kuko n'ubundi hari ibyo yari yatanze mbere wenda biza gu shirwamo akarongo gatukura bitewe n'uko bigizamo bahana bisubizayo babisubizayo ariko ubwo n'uteza ministeri byo izaba yemerera Ferwafa ngiye cyo numba cyari gisigaye cyari gisigaye no kubikurikirana no kubishyira mu bikorwa n'ubyo byarashobokaga yuko shampiyona yakinwa aho byari bigeze ejo wone nibwo twabonaga ari yatangaza ryo muri minisport ribwira ko ryatanze uburenganzira ko nabwo kandi mu kugaruka ama federation kawe nako ama equipe n'ama federation kawe n'ama federation akaragomba kongera kujya gusaba iki ubwo burenganzira kugira ngo bemere bagaragaza uko bazirinda n'ibiki byose bitandukanye indi phase mbona yakurikiraho n'ama yabahuje byihuse aba president ama equipe bazahura ku internet n'ibyoroshye se kuko nabyo birakenewe n'aba president ama equipe kugira ngo bamenye ibyo ngibyo Ferwafa yatanze ese nabo bagomba kubikora gute bagomba kubinonosora gute akaza kandi nabo batoza aba president ama equipe kuri kubabaza kuko ntabwo maze kubamenya ibije ntibamira ariko hari ingenzi Ferwafa yari yakoze mbere batanabona n'uburenganzira ministeri yabahaye uzi ko bari bamaze no kohereza email ama equipe yose bababwira ibyiyongereye mu mabwiriza yari asanganywe harimo kugira ngo umukozi wenda n'urugero wa uno ni ushinzwe ibyo bya coronavirus officera bakunda covid officer ushinzwe kubyikurikirana harimo n'information nkeya zirimo nka ziraza ba no guhindura utuntu duke yo kubaza ibyo byanze kunza ibivugwa ni igihe champion izakinirwa ni igihe wenda uburyo kizakinwa ni ibivuga mu bibeze nk'ibihuhu ariko mu byukuri aho bakinyi aho bari nacyo se babatoza ntawuzi neza mu byukuri etabarimo uyu cyoneta bazayivamo biruka bazayivamo yego ndabyumva ariko icyo nshaka kuvuga ni iki nuko nawo batekinisi twiga tuva tuti ibintu bikwiye kuva hazi bikagiheje n'abatekinisi bagomba kujya gute twiga tuzakora gucyana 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 kuko nuko uvuga ngo niba federasi ivuze ati twiga tuzakina gucyana ugasanga na president avuga ati abakinyi banje ntibahari urumva nabwo nubundi bushobozi nta president abivuga ariko rero ikibazo gihari nose ntibagiye sabakinyi nka Ferwafa urumva aho ngaho nta kintu kimwe yakenterivye namwe dore ko wenda icyo yakora ni iki njye amafaranga bayavuye muri FIFA wenda bazahama ekipe ariko urumva ejo bundi twanabikomoje tuvuga tuti wenda ministeri ya sport nkuko uhamuga ni twabonye izindi ministeri zigenda zifasha zitanga ingoboka mu bindi bice bitandukanye byononekaye n'umupira barononekaye bakore icyo bita big announcement bakora geste basi bakajya icyo bafasha ama ekipe kuko nabyo birakwiye kuko birakwiye birakwiye iyo ubona ama ekipe imikipe iratanga 30% abakinnyi nabo bakavuga ati ntabwo aduhagije ahandi ugasanga kubisa shomaje baratashye nayo shomaje tekinike y'amezi angahe atatu nayo ushobora gusanga cyangwa se gushanga nayo irangiriye aho ndetse kandi ugasanga n'uwo mukinnyi umushatsi uramubuze kuko ntabwo yabayeho nkeka ko n'ahangara byanze kunza za intervention ya ministeri cyangwa se babishinzwe kugira ngo baremere bagire icyo bafasha ayo mayikipe babagobo kugira ngo babashe kongera kwisuganya byaba ari byiza ariko nanone bitabaye ntamaze kubona ko hari amakipe burya ashobora kuba ari na tayari
kuko nimba bakizana ibijyanye no kukenyiza n'ama equipe ni nicyo nkunda kusa nkuwireferaho wabonye yuko amakipe mu ntara wabonye ko yafashe ya mbere kuba yakingiza abaturage bayo ubwo nabakinye ari kuri charge za Ferwafa ya arumva ariko ikindi nuko wabonye ko amakipe mu ntara asubira menshi yagiye ntagarika imishahara ne bajye banyuzamo akadomo akabwira ati wenda turatubaha angana gutya arabahagaritse nubwo atari bose gusa ugende kubyifuza hatangaga bwo bwawo mu gishampiyona cyakinwaga nuko urafite inyota ko yagaruka byumvikane ko hari icyo bituma wakora ubwo igisigaye ni kimwe amakipe mbona ntabwo nta objection azagira uko shampiyona izaza ivuga ko yakinwa kose azabyemera ameze rwose nk'inyoni cyane ko ntabwo mvuze ko ari objection tubyumvikane ho kimwe ntabwo mvuze ko wenda bazabyanga ndavuga kugira ngo byumvikane bigende neza bigendane nyine gihari ikiza nuko shampiyona itazabitangiye atazabye nyiritangiye nuko ruziyuminga nyine kongera gukomeza hari yageze kandi kiza n'amabwiriza usibye amakiyongereyemo aje ingenzi bari batangira kuyakurikiza buri kintu cyabivanze n'ikiranye n'icyo n'ukubigendamo gake bane cyabyishye cyo mvuga nk'abakurikirana uburyo bishyirwa mu bikorwa n'icyo kibazo cyari cyabayeho ni champion wenda izaba yihuta gukurikije cyangwa se isiganwa n'igihe ugasanga hari match izakina inshuro eshatu ugasanga iyo kipe izakina inshuro eshatu ishobora kubituruka kure kandi nayo ifite ikibazo cy'amikoro urumva byayigonze yabyemeye gukina ariko biragongwa n'iki n'amikoro ni ukuvuga ngo nk'uko kuganira n'aba club nkeka ko nahangaha bazareba uburyo kibaye nonosoro bashobora no kuvuga bati ariko tubona kugira ngo bigende neza ingendo zagabanywa bagakina bari hafi y'ibibuka bashobora byakunda none se muri amerika babigenje gute se NBA ntiyasojwe se bakina gute se ntibakina ku kibuga kimwe ibyo ni muri amerika mwana none se football aho bayivumbura siporo aho bayivumbura hano njye ndimo ndavuga ibijyanye na basket shamura mikono wawe uri ku kibuga cyawe oya njye nicyo bivuga nyine ibyo ndavugaga ni ukuvuga ngo nibyo niba barabikoze aho ngaho ni modeli ushobora kuba wabikoresha ahandi rega no kugira ngo ahangaye icyo tuvuga ni ukugabanya amikoro ni sharije sharije zande z'ama ekipe rega ikintu mbona wenda ubwo buryo bwabaho cyane cyane ubwo buturutse muri Ferwafa n'abanyamuryango bayo ariko mu gihe bamaze kwemererwa gutangira shampiyona kuko nicyo cya mbere gitegerejwe shampiyona minisiteri ivuga ite wenda turabemereye bitewe n'uko mwaduhaye ibingibi tukabona binyuze mu mucyo kandi bizanatuma nyine ikinwa neza mu buryo buri perfect hanyuma wenda hakabaho icyo mbizeza ni uko amakipe ibyo azabwirwa azamira byose azabyakira nta n'ubwo azatera n'urutoki erega amakipe yamaze kubibwirwa yamaze kubibwirwa emeri bayibonye kera na minisiteri itaratanga n'ubwo burenganzira ubwo nicyo dutegereje wa mugani nk'uko batanze hatanzwe iyo big announcement cyangwa se bamenyeshwa yuko imikino yemerewe y'amashampiyona mu gihe bamaze kubyakira uburenganzira ariko tugeze n'ubundi minisiteri ko izabyemera ntabwo uko biri kose muri ubwo busabe harimo n'itariki bifuza ko batangiriraho ubwo tujya tubireba rero hanyuma ubwo ni muri Ferwafa mu zindi federasiyo nka cricket nahoze mbona nabo ngo baniteguye nubwo ngo banavuga yuko rwose ngo uno mwaka amashanwa ashobora kuba makeya bitewe n'uko wenda kino kibazo cya covid cyabivanze ariko nabo ngo bizeye ko ngo shampiyona izaba igaruka cyangwa se n'imikino muri rusange mu bijyanye na cricket ubwo hanyuma ubwo muri basket ho uzi ko bitakunze kuko shampiyona yari gutangira yego kuri ebyiri z'ukwa kane ariko pre-season ikaba yatangiye ku 19 ubwo byumvikane ko ari muri weekend ku gatanu cy'umweru cyashize ariko ntibyakunze gusa Mugwiza Desire akemeza ko nabo bamaze kuba batanga ubwo busabe muri minisiteri ya siporo urumva ko federasiyo zose na vore nuko bose batanze zahise zitanga ubusabe even na za tennis baravuze bati minisiteri mudukubite iyo tariki twasabye kuko barabajya bapropoza amatariki cyane urumva ko rero ari byiza no gutegeka tukareba minisiteri nayo ikagira icyo ibivugaho nibyo rero nibyo twaza mukana tujya ku Mavubi twaza mukana tukigira ku Mavubi tukareba bimeze gute nabonye na Mambas yageze i Kigali Mambas zaje zaje rwose ku mugoroba wambaye ngo ni shield mask cyane no kiturutse nkano kikagira za paraburezi kiri mu kirahure kingiye amaso turaje mu kanya rero tujye kuri match iri ku munsi w'ejo izahuza ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ndetse n'ikipe y'igihugu ya Mozambique tudatinze Fabri Mozambique yarageze mu Rwanda aziti mamba mamba harya ngo ni mamba ngo ni inzoka harya inzoka zo mu mazi inzoka iyo naho nose zirahaba black mamba nizo zikomeye cyane n'ubwoko bw'inzoka ngira ngo buza ku mwanya wa kabiri mu burebure mu bunini no mu burebure mu kwanza mu burebure muri inzu n'inzoka bita ko ari z'ubumara zibita le serpa venime zifite venon mpongo buriya nyuma iyo bita king cobra izi nizo zikurikiraho cobra se simpiri buriya bishyize nk'umukinyarwanda cobra kandi mwe twavugaga ejo yitwa ngo ukira
nyamara kobra nziko ari impiri zaba zitandukanye impiri se zi impiri nyampiri kandi ufite ibintu bibiri kobra ku ntibingana zitandukanye nyine ubona impiri ntoya y'uruhinja hari impiri oya ari zibari bisuri wabona kobra nko mu Rwanda buri mu Rwanda sinzi ko wabona kobra kandi impiri mura nzibona isoro izo mamba nje nzi ko kobra ari impiri viperi kaba ari incira nje nzi ama ntuze nge nzizi eh none se yandi twavuga ejo ni ihe ya fabri andi mu ruziramire ruziramire ndi yo ni nuzi ni harabayita na konda harabayita na konda si yahubwo na konda by the way yo ntabwo yira ntabwo ari venime ya ba ntabwo yo ntabwo ibo mari ntabwo mari gina se veno ni atakika irira kuniga gusa nuko kuniga kagutika ku kagutika kurutsa byo ari kanda eh kanda gusa kumbe twanze kugira nayo bumara ariko hari n'indi ngozi zifite ubumara kwiza gusukiriza ku kandi mbavuga turitwa kandi kakuhya naho bora muri Mozambique ziriho nyinshi impamvu bazitirira nyiri ikipe y'igihugu cyane nubwo nubukanga akenshi ubona ama ekipe yo muri Afrika akunda kwitirira inyamaswa kwitirirwa inyamaswa ariko areze elefant muzi impamvu se nkariya wenda araho babijyanye n'ibirimo igihugu cyacu cyangwa se wenda na ubwo bijyanye n'ubukerarugendo n'inyamaswa bakanze kavuga ati wenda muri hano dufite wenda amavubi ni abakerarugendo nabwo nyine nari gukomeza ariko amavubi bajya kuyita bahinduye bavuga ko u Rwanda ari igihugu gito ariko gishobora guhatana barabona ivubi nicyo kintu kimeze gutyo gishobora kurwinga inyamaswa gatoya gashobora kuba kakangana za zinini kandi zikanyanyagira ayo mpamvu nyine ivubi ugereranyije n'inzovu urumva ko bitandukanye ariko ivubi bishobora kwita urubori n'izo mpamvu muri kuvuga zikanyanyagira ubwo rero ejo nibwo ikipe ya Mozambique yageze mu gihugu Fabri hageze rero abakinnyi batuze n'ibyo navuze nti hari n'abandi bagiye baza urusorongo ariko ibijyanye n'ino kipe ngira ngo babikurikiranye byose bimeze gute baje nibande bahageze angahe imyitozo iri ryari byose musange kuri mapi impamvu icyo nzi cyo nuko zishobora kugeza kuri metero izirenza hagati ni hagati y'ebyiri n'eshanu kubaje n'abantu 50 urumva n'abakinnyi na staff baturutse ari Maputo kuko bageze inahanga ndumva urugendo rw'amasane bakoze twabigarukise ku munsi wejo bahita ajya mu kazi yo kuvana iwabo Maputo ujya Nairobi n'indi imwe yo kuva Nairobi uza hano ubwo rero abo bantu bose rero bakaba nyine kuno munsi nyuma y'ibisubizo bibonetse bazo guhita bakora imyitozo ku isaha saa cyenda ariya ku isitade ya Nyamirambo basa nakiniraho ku iyo saa nyine ya saa cyenda gusa icyo twabonye nuko ku munsi wejo mubaje harimo uwitwa Klesion Rutahizamu ukina muri Azerbaijan mu ikipe yitwa Zira FK Claudio Crazio Buke numwe bakinye bo bakina hanze bitabajwe we wahagereye igihe aca ni Maputo abandi rero nabasanzwe bari ba tuzi muri champion muri Mozambique gusa rero wari witezwe no witwa Dominguez hari bano we kapiteni ni we kapiteni siko ntari nzi ko mu mazina harimo na Gaspari Gaspari imbe ubu rero akaba we yahageze mu rukerera ku isasasa kari bwije mu gicuku nubwo ngo yaratutse muri Afrika y'Epfo yaratutse muri Afrika y'Epfo agomba guhita za direct agahura inahanga ariko ibya bisubizo bye biratinda kuko yayibonye nijoro ubwo nako agomba kunyura ya 10 muri ya 10 asa Kigali yego bitumura hari nabandi ro babiri bandi bakina ari muri Afrika y'Epfo yitwa Kampala cyangwa muri Boroka yitwa Shiko Mucanga cyangwa muri T Sporting abo nabo byanze kunze bagobuza kwagira kuno munsi kuko nabo bye bari batinze kubona ibisubizo bo bayibona nyuma ya Dominguez ndumva arabo ngabo kubona abashije kugenda mbaza hariya bivuga ko nta bandi baza kubiyongera kuri abakinnyi bivuga ko urebye ikipe tubwizanyije ukuri nayo ni ikipe ije navuga ngo icitseho amaguru nayo ije isanzwe ije ari ikipe ibura nk'abakinnyi nk'abarindwi bakabanjemo oya birumvikana n'uburyo wambwa n'ibyagiye bigenda hazamo iyo instability yaraza ntaza bikarangira bona nuba naje ku munsi wanyu nk'ubwo reka nkubwire ntaho baje ku mugoroba abo basore ba uyu Gaspari nyine twavugaga kapiteni Dominguez kuko urumva ntarakorana umwitozo n'umwe siyo gusa nabo bose bavanye muri Afurika y'Epfo ntibaritozanya na ekipe ubwo nabwo barakorana imyitozo na ekipe ku mugoroba mu gihe baraza kuba babonye ibisubizo bya Covid bavuye mu kata ubwo ni indi probability ariko urumva ko nyine ikijyanye n'ino ekipe bwo ntako imyiteguro yagenze neza ntabwo yagenze neza ndetse n'icyo baruvuze cyo kuba hari abakinnyi bagiye babura ku munota wa nyuma harimo n'uno musore Mexer wa Bordeaux ndetse na Reynaldo wo muri Lille niho abasore buri abanagendaho cyane nubwo turi kuvuga ngo Dominguez ariko aba bino niyo maraso mashya muri ekipe yanahamagawe na mbere n'abandi muri Portugal harimo bagiye banavunika ndumva nibyo ku mavubi rero naho
nabonye hari probable lineup bashobora kubanza makurikije imyitozo zerekana bituze tuyirebe ariko tunashimira magazine Bricoteque abanga baburya nibaza nibikoresho by'ubwubatsi nibyo mu nzu nk'amafrigo bya bindu ugeze ukabirambirwa ubana nacyo cya gikomeye kuko biva mu Butaliyani abataliyani bafite iyo reputation yo gukora ibintu bya original biramba barabona hariya hari n'ishami bafunguye ku kisimenti hafi no kwa Ndori kuranye bakora mu Ndori supermarket tunakangura abantu guhahira online urufunguro wayesha takadomo gumaho akadomo com ukagura ibintu byose ushaka bikakugeraho iwawe wibereye mu rugo utuje utirirwa ku isoko ukinja nko mu nkweto ukareba inkweto ubwoko bwayo ibara ryayo ingano yayo igiciro cyo kiba kiriho icyo kintu nabona hari bwa mbere ugakandaho iyo uyiguze bahita bakwerekanye uburyo uri bugure aho uzuza nikanaka ntuye ahantu ya nimero zanjye nizi bakakusunikira uburyo akantu ko kwemeza n'ubuguzi kakantu kagakode kaza muri telefone ngo nakoreshe nka mobile ariko iyo ushaka byinshi ugenda biselectinga bijya mu kantu kagatebo kabugenewe byaza kuba nk'umunani cyangwa birindwi ariko gatanga ikintu nyinkibeshye ukaba gikandaho hari akantu kagakuru ukandaho kikaba kivuyemo cyo bagenda bakwereka ibiciro aho bigeze ukishyura bigahita bikugeraho wayishata akadomo gumaho akadomo com bacuruzi rero namwe mujye mwegera gumaho kugira ngo ishyireho ibintu byanyu iyo ufunguye na nimero zabo tuzibona tunakangura abantu kunywa amata kugira ngo bahorane itoto gahunda yahorane itoto ni ubukangurambaga bw'umushinga Rwanda Dairy Development Project wibutse cyane cyane ababyeyi ko bagomba guha amahirwe yabo abana kugira ngo bagire igikuriro n'ubuzima buzira umuzi ibanga nta rindi ni uko umwana wanywa amata ahagije buri munsi agira ubwenge yaba mu mashuri ndetse no mu buzima busanzwe naho umuntu mukuru anywa amata meza amurinda indwara izo arizo zose ndetse akamurinda gusaza akubaka umubiri we uyu mushinga wa RDDP Rwanda Dairy Development Project ukorana na RAB cya kigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi natwibutsa ko umuntu akeneye igikombe cy'amata kimwe ku muntu ku munsi ubwo rero twemo tuvuga kuri lineup mbere yuko tujya kuri lineup twareba ku myitozo yo ku munsi w'ijoro uko yagenze yari irimo n'uwo bita Perezida wa Ferwafa yari yasuye ikipe kandi Nyamirambo rwose agiye kureba ubwo ni nk'uko bamurara avuga ati basore murabizi neza ko zino mace ngira rwose gukorera Mozambique uyu munsi ni na kuri kuri saa 9 na ngo mu kibuga bazakiniraho iteye kuri ko mbere y'uko uyu munsi y'amasaha 28 babanza bakakitoreza ariko mu byukuri abantu muri Mozambique ubushize turi yo batwakire neza no twizera ko nibisanzwe abanyarwanda neza ariko muri Mozambique kabisa n'abantu babagabo eh babakire neza cyane bora birashimisha iyo mwajya hano kazi rigihe cyose bakaba bafite ababitaho hafa aho cyane ubonye ko ari kubwumvikane kuko ibyo bakoraga nabyo bibari bibyiteze ko federation Ferwafa nayo izabibakorera amasezerano bagiye bakamenyekana bagukosora cyane gukoraho bikamenyekana ndega no kwica isura y'igihugu ko nayo no n'umurage dufite wo kwakira neza abashyitsi harimo n'ubukerarugendo cyane nabonye bacumbikiye muri Remy Hotel niho bacumbikiye ikipe y'igihugu ya Mozambique ubwo cyo twakomoza gahore n'imyitozo y'amavubi yawe ku munsi w'ejo yari yitabiriwe na perezida wa Ferwafa ari gutanga morale kuri abo basore n'icyo navuga nti ino mikino ibiri n'ubwo ntazi ibyo yababwiye ariko ni ukubaha morale n'ubundi ni urufunguzo ariko bihere ku muri match ku munsi w'ejo kuko nabivuze neza kandi nako biri mu mibare ejo match y'u Rwanda na Mozambique amavubi ayitakaje nyine byahita birangira na kizera abanyarwanda bafite kujya mu gikombe cya Afurika kita birangira fini rwose nta n'uwo akongera kubirota ubwo ariko imyitozo y'ejo yagaragara ko abasore bafite morale hari n'icyo bamwe muri abo batangaje tugiye no kumva mbere yuko tujya kujyana na lineup hari uwo bita Rubanguka Steve niwe uraza kubatangira hajyaho Yannick Mukunzi ndetse na Kagere Meddy abo ni abasore bitezwe ko ari batatu bazabanza mu kibuga ku munsi w'ejo ntagihindutse ugende kuri probable lineup uraza kutubwira ndetse wenda n'abahari babonamo abo ko probable lineup nayo nabonye defense a 3 ya batatu ya batatu ya Mutsinzi Ange Salomo na Manzi na Manzi Manzi tiye twari tugere ko izamu twari tugere ko reka twende twumva bataramu okay ibyo batangaje ku munsi w'ejo banatanga ikizere ku banyarwanda ko bishoboka cyane kuri match wenda batazara kuri stade ariko wenda bazakoresha amashusho bakareba ko bonye ko televizion na za kanali zose kanali za TV za ufite bonye ko tara ama voice Dar es Salaam ya modoka za mu ayibonye ko ya sezika yari cya kimodoka cyabo cya twerekaga champion yo bifan ubwo rero ya twabumva turabanza kuri Rubanguka Steve kina mu Bugereki hahita kugiraho Yannick Mukunzi kina muri Suwede ndetse na Muzehe Wakazi Kagere Meddy kina mu kina wa Mozambique imeze neza nubwo tuzi ko umukino wa Mozambique utazaba woroshye ariko tuzabiharanira kandi nizera ko intsinzi dushobora kuyibona ndi kubona groupe imeze neza
tactique ibyo umutoza arimo kubahiriza urabona ari cyo bizabafasha kuri mukino eh cyane koko kuva camp yatangira ni tactique turi gukoresha kubona biri kugenda bigenda neza urumva nizera ko bizagenda neza kuri match ya Mozambique ntago wakunze kugibona amahirwe yo gukina no kubanzamo kuri inshuro ifite icyizere eh nibyo ariko nk'ukuntu zambivugana umupira urumva tuba turi 30 11 nizo zikina abandi bakicara kuri bench si buri wese ubona ayo mahirwe yo gukina ariko ubu nge nizera ko izi match ibyiri zije koko cyazamo mahirwe kandi nzayitwaramo neza cyo cyangombwa iyi match yuba hanyuma tubwire ku ikipe yawe uhagaze gute muri Grace ubu dusigaje ama match nk'arindwi nabonye match ya nyuma bamaze gukina baratsinze turi hagati na hagati kandi naho nge hariya naho ndakina urumva bimeze neza kuri nge no kuri ekipe ubwo muri Grace ho bimeze neza ni sawa Nick umaze gukorana imyitozo na bagenzi bawe itatu niyo atari ne umuhagaze gute urabona hari icyizere cyo gutsinda ikipe ya Mozambique nibyo koko maze igihe niko nabivuga maze gukora imyitozo irenze itatu navuga ko nasanze ekipe imeze neza hari umwuka mwiza navuga ko hari icyizere cyo kuba imacha ya Mozambique tugomba kuba twakora ibishoboka byose kugira ngo tubone amanota atatu ni match iyo muganira hagati yanyu nk'abakinnyi mufata gute ifite iyi ampleur muri mwebwe ni match iri ngombwa ni match izadura ufunguzo rwo kuba twakwitwara neza na match zikurikira navuga ko iyi match niyo turi kwikonsantra cyane kugira ngo tubashe kuba twayitsinda kandi tuyitsinda bizaduha amahirwe yo kuba twakomeza ngaho tubwire muri Suede uhagaze gute umeze gute muri Suede meze neza nta kibazo navuyeyo turi gukina igikombe cy'amahoro nk'uko mu byitanga igikombe cy'igihugu cyariya navuga ko twakinye imikino ine ariko twarangije muri pole yacu twari turi amakipe ane turangiza turi ba gatatu navuga ko tumeze neza bari gutegura shampiyona izatangira mu kwa kane tariki eshatu navuga ko muri make ekipe yanjye imeze neza MK14 ikaze nanone mu ikipe y'igihugu Amavubi umeze gute muhagaze gute ukurikije imyitozo mumaze gukorana na bagenzi bawe murakoze cyane urebye tumeze neza kandi uko tugenda tugera hafi ya make ubona ko abakinnyi bafite morale ukurikije noneho urumwe mu bakinnyi bakuru bari muri iyi kipe iyo uganiriza bagenzi bawe waganiriza iki kugira ngo mubashe kubona insinzi kuri uyu mukino icyo navuga football is all about your mentality ushaka kubaganiriza ko bo batari kubitekereza ko urebye neza the way we talk to them they try to listen and understand hanyuma amahirwe yo kuba twatsindiye umukino urabona hari okay, first you have the home advantage and second is like we don't need to lose this game because this is like a final to us. So we have to concentrate and find a way of winning this game because we have a chance to go to AFCON. Ni rubanguka Steve Yannick Mukunzi na Kagere Medi ufite icyizere bahaga abanyarwanda cyane noneho ariko hari uwongeye ntemeranywa nawe uwo nguwo rubanguka Steve avuga ko akina muri Kariska Kiss mu Bugereki akabwira ko nakina kandi akabakoze mu mwitozo wa gatatu ejo wari uwa gatatu bivuga ngo match iheruka kuri 2020 ntiyari ahari kuri ino kipe ya nyuma ikipe nibiri ku mwanya wa nyuma muri shampiyona y'icya kabiri n'amanota 11 imbere hari indi banganya amanota hari indi imbere y'amanota yitwa Apollo Larissa ifite 15 wenda na Doxa Dramas ifite 16 hari nifite 17 yitwa niyo nari mvuze Tikara niyo nari nsimbutse urumva n'amakipe batarakina iyo match bari match y'imibare bacungira hafi kugira ngo batamanuka nibo banyuma ubwo umuntu arakina koko none se reje ntakina igisubizo cyawe impamvu ugiye nemeza ko adakina ni iki ari mu Mavubi amaze iminsi itatu ikipe iri mu mazi abira iyo kipe iri mu mazi abira
yarayisize kandi nuko ngo match yo kuri 22 ntiyayikinye niba koko ari ukina kuko kuri 22 yagombye kuba yaraje ni wakoze utumunsi utuma kwenesha aje ku mbere hari kuri zingahera kwa yageze rero hano mu Rwanda na mbere hari zingahera nyagasani bina soro mubagire mu gihugu kwa mbere ryarise umunsi kwa mbere ikintu cy'umweru ukindi ukorubanguka nayo kwicumaka kuri ari kuri liste y'abakinnyi b'ikipe umvanye ugaho umvura kubivanga ndakubwira umuntu ukina ntabwo navuze uri kuri liste kuri liste abahari abantu hari nabo nubwana babuzamutse impamvu ndi kwemeza ko adakina nimwe iyi kipe irimo amazi abirimo guhatana no kutamanuka niba nakina ni umuntu w'ingwiza murongo ukunzuza umubare ariko si umuntu ngenderwaho byasaba gukora checking kubera yuko checking nta yindi tekinoloji ntibeshya niba kuri 22 no kuri 17 barakinye adahari n'umukinnyi no sezo akinye imikino 9 abonamo ikarita imwe y'umuhondo kuri statistique ariko icyo ngiye navugaga umuntu rero barekuye ati igere muri nationale nubwo turimo guhatana kuva ku mwanya wa nyuma dufite na match bafite n'indi match bazakina kuri 28 bakamureka ngo niyitabire none se reje reka mvite nkungana kuri cyo ngiki cyangwa se nkivuge ku buryo bwanje abakinnyi bose baje mu equipe nationale usibye mu byiciro bya mbere mu hari buraya champion zahagaze aho ngaho handi bakinaga champion zarahagaze champion zarahagaze ziburaye sinabonaga mu bya kabiri oya zarahagaze naza niza yari tariko iki cyumwe barakinye barakinye ariko barakinye no kuri iki cyumweru ariko abo barimo sukuva ngo bari baragiye none se kuri 28 bazakina bazaba arimo nyine ntibazaba arimo no kuvuga ngo urumva nawe uri ikipe champion barakomeje bareba abakinnyi b'imena bakavuga bati we ntiwagira nawe ishyire mu muntu ku muntu nk'uyu utarakora izina buriya ikingenzi icyo ni ikindi kintu kinyereka ko ari umukinnyi utari wo gushingirwaho bigaruka kuri cya kintu twagiye tubaza umuntu byitwa akakina hanze yaza yagera mu gihugu akabishwa benshi n'abakina muri iyo shampiyona kandi ukabona aranyuzwe akabyihangana ukabona aranyuzwe ra positive avuga ati kabisa igihe ni iki aho rero niho agiye kugira nti dushobora kuba turimo dushaka gukama ikimasa bimeze nka kumwe bigeze kuzana abitwa ba rushenguzi Menega Quentin bakabazana abagezana i Kigali bikanga kuri 88 ibice bitatu inshuti ya bose ni saa yine mwana vuga ni kuri icyo ngicyo wenda Fabrice niba twiraga mu kanya gato ko yamaze yakinye imikino 9 mu li championnat hariya mu cy'ubugereki akaba ni umusore wundi we bigenda umupira w'amaguru n'impamvu atamenyeka ngo barane nuko 16 bamaze gukina yakinye imikino 9 icyo nakubwiraga rero kuba ni umusore wundi wakinaga muri deuxième division mu gihe cy'ubugereki aza kuva ajya mu bugereki mu cyakabiri n'ubundi ku bijyanye wenda na forme cyangwa se umupira uhagaze ntabwo abanyarwanda bagira amahirwe yo kuwubona hari niyo mpamvu nyine n'ubu ngubu baba bakeneye imyitozo y'amavubi n'uko yitoza mu kipe ya mbere ishobora no kuzabanzamo ku munsi w'ejo binasobanuye ko wenda ejo twabona uwariwe nyirizina icyo kijyanye no kuba wenda abakinnyi twavuga ngo ntakina wenda uduhaye imibare yanadufasha kugira ngo wenda tunamenye uwariwe ariko nawe ubwe akazatwereka ku munsi w'ejo ntabwo amahirwe muri iyo mibare nta minota iriho ubwo ni ibyaye n'imikino 9 n'ubundi nabonye imikino 9 kuri uno musore rero ubwo ukina mutse kuba ntabwo akuze ejo nubwo twambona neza kuko ni umusore njye ku munsi w'ejo ubundi wakubakirwaho na Mediane we na Yannick Mukunzi ibyo bindi wenda bikazaza nyuma ariko twabanje kumubona ku munsi w'ejo kuko nicyo tuba tubereye aha ngaha mubonye ubushize nawe yabyisobanura ariko mu kanya gatoya kuko ni nacyo umunyamakuru cyangwa se nkaho yaka ni uko nyine bikoresha amagambo nta muntu winenga nkaho yakavuze ati njyewe barandusha muri 30 bari bahamagaye 11 nibo bakina kandi 11 sinakandiraho bahamagaye ikipe yose mu mwanya mwiza kuri we reka ubundi byiza match ni ku munsi w'ejo aba basore nabo ubwabo tubahe motivation reka ni umwanya mwiza wo kugira gute nawe ko wo kwereka mu Rwanda motivation ni statistique ni byo baba bakina aho bari ariko nanone si turi kwemera ko adakina nawe turi kubyemeranya kandi ubyibone ko akina niba nakina nakubwiye ni ingwiza murongo hoya kubera ko ntabwo ari umuntu ari uravuga ngo ningiza murongo none se ntabwo Fabrice tubwiraga muri Azerbaijan abashe ku munsi w'ejo cyangwa se abatene ariko bwo nuko ngo ntibari gukina ariko nabo niho twabuze tuvuga tuti Mozambique nayo ije ari ikipe yacitse amaguru ku buryo amafoto yayo ntabwo byaba ari ikibazo gikomeye ari abari muri Portugal abari no muri Portugal reka nkubaze ikindi kibazo nicyo kandi cyo tuvuga nyine tunyurwe nabo dufite none se bajye kwamaguru duhari noneho ntahanga ntabwo nza kuza tinda kuba atari bukine kuko nubundi yarageze ntabwo aza guhita asubirayo ni umunsi wa nyuma y'imikino ejo bundi ndumva twari turahanga tuvuga tuti ashobora gukina mukurikije uko mwabivugaga ndumva na regisi yabihamyaga ko ati mbona ahubwo azakina nk'uko twabibona mu myitozo ndumva ati ari hejuru ndumva tutaza kuba duhinduka uno munsi rero hari amasaha 28 yuko match iwe ahubwo nkavuga nti ni umunyacyangugu
Yes. Yavukiye cyangwa nuko ngo kontra ye mu musore n'agasozo ku itike 33 z'ukwezi kwa gatatu na mwaka mu ikipe arimo ubwo nabyo wenda mu kuba yabishimangira no kwigaragaza no kuba yabona umwanya wo kuba yakina aha ngaha rero igigambire no kuza kumenya nuko ngo yabonye umuhondo umwe n'umutuku umwe muri zo statistique yavugaga no kuvuga ngo ese aha ngaha uyu mukinyi yabereye systeme mu mavubi yakina ese akinye yakina gute mavubi nta system agira umuntu wese uzi gufunga umupira yakinamo oya ntako ari mu bwira n'ukuri mu ntora mwaza abantu bose bazi gufunga umupira harimo bazi nko bivuye he ko biri kose nago erega ubugiye turimo wa muganire ka tubyite no rugamba kandi wenda rugishoboka ko narabisobanura no kwikira umupira wese arabizi neza ko ntuntu mutinyira na transferi ze zose ni wa muntu ubashakira ikipe nta amafaranga nuko ngo ni free transfer na handi bigezeho bakakigendera yego seriko na ari ava muri Ruperi niba ari boom ajya muri AEK Karistika kisi niko byagenze ku kwa munani kumwaka ushize gusa aho ngana anajya ava muri Patro SDN ajya muri Ruperi boom niko byari byagenze hari iburayi harabakinyo ari benshi bari va free agent ariko batabona ama equipe iyo wagiye ukayibona nabyo ni amahirwe amahirwe kuko ari ugenda rwose hari ibibuga burya biba bihari aba free transfer bakoraho imyitozo wo kazategereza gusa wabona amahirwe numva ngo icyo gyabaje niwe babakora gusa ibitandukanye n'ahandi nuko urahembwira umushomeri ubuhembwe icyo gihe kugira ngo bashe kubeho aha ngaha rero harya ubwo iminota 55 ugabanyije yaba ari nk'amasanga nk'imikino ingahe ndavuga nyirize nubwo ari imikino 9 ariko ndagira ngo ture kuko iminota ni 55 yabaye mu kibuga 55 akina match urumva bihabanye cyane n'abakina hano habe namba rwose kuko ni bana gikandagiragamo niyo myitozo yakozwe nyine ejo bundi bagiye muri kampo uko biri kose mu mikino 9 iminota 55 ubwo se so kuri 99 ugakuba kuri 99 kuri 99 wenda na 30 ufata 99 kubera ko hari iminota y'inyongera uyu ni iminota 90 iminota y'inyongera niba yatakaye ariko nta kibazo ntacyo tufata iyo 99 dukure 55 waza gusanga n'imikino ineho turamutse tubaze muri kadere y'imikino mwo bacyombaye mbabwira ubundi ibyo bitwaye iki ubundi nyine ntacyo bitwaye niwe dufite barwaga nyine ubwo ni uku nabo kuko iyo ngo imikino ineho ndetse nanga n'uko umuntu aza kwitwa igitangaza atari cyo tukamufata nk'umucunguzi kandi nawe ntiyigeze acunga ibyo rero ari wo bizanye ntawe uzi ko ari igitangaza nta n'umwe kuko twese twari turi aha twagiye turabigarukaho kuba yaraje ntabona umwanya wo gukira ahubwo ngubu bakaba babonye ishansi zo gukina kuko abamwicazaga icyo gihe ntibahari abo ba jihadi n'aba ari niyonzima ubu ntibahari niwe wenyine uhari ntabwo yaboneye amahirwe yo kubanzamo ngo abure kujyamo ngo yigaragaze ibyo ashoboye byitezwe ko kwizera n'ibisanzwe mu izamu abakurikirana imyitozo bari kuyireba kuko ntabwo abantu bajya kuyireba kubera n'ingaruka za covid n'iki birumvikana ubwo nibitabiti Bin Haman ni ubu hariya n'abandi yitwa Bin Hassan tabiti Bin Hassan ariko ntihatari ariko Bin ryo risobanura iki tuniyashimira Bin bivuga mwene bamuze mpfizi yatubwiraga ati umurungi bivuga kuri ku kintu kirungi cyiza ni umwiza ni nko kuvuga ngo umwiza iyo bavuze Bin rero bavuze mwene kanaka use nka Isa Bin Maria muvuze Yesu mwene Maria rero Bin bavuga mwene ubwo rero yaba ari kwizera mu izamu ibyo ni ibisanzwe atrebishe hahita hajya mu izamu nta n'ikibazo dufite turubakitse kuko nura mu bitaramo wo muri Kenya akizere ndumva abantu bakimufitiye ariko haradoze mu izamu nta kibazo gihari kuri defense ngo ni aturuwa iri kuvugwa iri kuvugwa ntabwo ari ejo hazaza ibindi wenda cyangwa se ibiri byo confirm ibi cyangwa se bigira nk'utuntu duto duhinduka ariko kuri imyitozo niyo igaragaza la realite iyo defense ya batatu rero yaba ari iya Salomo na Manditse ndetse na Ange Mutsinzi batatu hanyuma abo hagati yaba ari iya Nick Mukunzi ndetse n'Urubanko Steve hari unagakina imbere yabo gato ni ukuvuga ngo Steve yakina umwanya wa sefu ejo nabonye sefu ari wo uhagaze aho ngaho then ya babandi babiri ubwo ni Ombarenga ndetse na Mangwende ubwo nasigaye babiri hasigaye babiri ubwo baba ari Kagere na Bonasugira Kagere na Sugira ni ukuvuga ngo amfete ni ikipe uko nkurikije iyo lineup yasohotse ejo kuri probe bakurikije imyitozo irimo nsi bisikorwa nko kuvuga ngo tugiye gukinisha abadefanseri 9 abadefanseri batatu waruvuze n'umuzamu tubafate muri cadre defensif ubwo babaye bane batatu Mangwende niyo wamushyiraho amapine na Ombarenga ntabwo bazitwa bataka
sistema ya chima miyari yose baza agaragara nkaba defanseri niyo mwuga bubatse niyo mwanya bagize bafata nkaba defanseri niyo kariyeri yabo niyo identity niyo mwambaro wabo ubwo ngo igeze kugeraga ko azabakinisha ariko ndi kutugora azabakinisha nabiriya byiburayi bita bahaba ha ugira umwanya ariko agira position hari umwanya wo kubuhagazemo ariko none ho nicyo witirirwa cyangwa none system ni cyo mpamvu wenda Cristiano azitwa umwataka ariko Bonucci abo mu defanseri rero hari yabaza system azakina none hoya nike n'uwo rubanguka Steve na Haruna ukina usubira inyuma bora nawe ari inyuma ahubwo yabanyizamo abagumye ko nk'umufana w'iyo kipe abo bantu na Haruna ntimwari nk'umwe nk'uwataka kuko ntabwo waba uri umwataka kuguma imyaka 15 nta gitego nta pasi oya tugomba kumubara ntabwo waba uri umwataka tugomba kumubara nkawe ataka ni statistique na mapasi ku giti cyawe nkamuramira kipe rayizi noneho nawe kinyo bose bahamagawe washira wapanga abakinyo ukemera nkazana bwa bwana arya bwaraga bwaragiye Kana bugata kano na nukubashumura ati mwataka nugufungura akicara ndi nandi ubwo cyane ugize amahirwe ugiye gukina n'ikipe y'igihwahari oya nta kipe y'igihwahari hari erega burya gutsinda match biterwa n'agaciro ha adversaire Mozambique mbiye ikintu yishyeho mu mateka reka mubwire usibye ko umugo havukiye ngo ngo ese wenda reka tuze ko ino system ino system gatatu kabiri reality y'umupira nta nyine adversaire wese arubahwa niyo twabiye cyane je nka Mozambique nuko umwubaha nyine no sugura umutoza igikombe cy'Afrika none ikaza ibura abakinyi banza mugabo bari muri champion zikomeye ziburaye mashami turebona cyagiye ikipe yabatengushye abanyarwanda ndiwe nahita nibigendera ni turebona cyane system uvuga gatatu gatanu kabiri turebona kane kane kabiri twagiye tubona amavubi akina cyane ese iyi system yaba iza kumara iki amavubi nkuko uvuga uti mashami atanyagiye ino kipe ntabwo wakoresha ino system udashaka gutsinda ikipe nka Mozambique isanzwe n'ubundi ari ikipe ntabwo wakoresha ino system udashaka gutsinda ahangaha si iyi system yaba iza gufasha iki iyo turebye ku mikino ndumva mu minsi twagiye tureba cyane dushamara kuri cyane ubundi niyo yavuga amavubi yasaga naho aryamye inyuma cyane yakazagenda ari nko gutera agatero shuma yakinye system ye cyari kane kane kabiri gatatu rimwe cyangwa se bikaba rimwe kane kane kabiri rimwe hagati mu mukino oya ndavuga isanzwe kane kabiri gatatu rimwe ndumva ariko byabaga bimeze ariko noneho iyi gatatu gatanu kabiri mbona ko iyi tactique yafasha iki yafasha gukomeza hagati cyane hagati nuvuga ngo ni urugamba kuko n'ubundi barenga bazababaye bahafu baka nabwo zabakina bakina badefa iba itakaje umupira kumenya ku defanda kuwambura vuba kanono uri kure izamu ryawe nicyo kino system ifasha none se ntabwo bone hanyuma rero ntabwo bone uburyo tushera panga ikipe ye urasanga yakinje aba defenseri batatu azana aba half back cyo kino ino system izo gufasha no kwambura handa hashire niba utakaje ballon Marco Sanchez hari imbere ufite pisto ufite pisto ebyiri hari mangwe ndurande rumwe hari na fitina urundi ruhande no kuvuga ngo za pisto aho kugira ngo zigaruke zo zirakomeza kujya gushaka uwo mupira kujya kuwushaka rero urumva ko ukomeza kugenda wigira imbere bivuga ngo babahindurira ishinga ntabwo bagikina aba defense wababaye aba half back no kurwanda iki hagati mu kibuga none se kugira ngo wohereze mangwende cyangwa kohereza horage wakohereza ndaho hano kujya gushaka uwo mupira niyo system niko yubatse no kuvuga ngo aba defense bahita aba pisto bigizwe imbere ufite umudefense rukohereza ati defense jya kwataka noneho ufite n'umuntu noneho wari umwataka wabigenza ntacyo mangwende uti kubera iki ariko iyi defense iyi system ntabwo itanga ibitego byinshi ahubwo no kuvuga ngo agenda aherekeje wa wundi n'undi kuri ataka afite double travail ngo niki no kumwigiza imbere mu gihe cya attack none mu kudefend n'umuntu azagaruka kuri wa mwanya we ko n'undi oya kuko n'ubundi iyi system ntabwo itanga ibitego ntabwo utsindwa byinshi kandi nawe ntabwo ubona ibitego ariko byaterwa urebye n'ukuntu niburayi bayikinisha nibyo narimo mbabwira urebye n'ukuntu niburayi bayikinisha urebye na tushere ukuntu yakinisha ntabwo gatsindwa ariko nawe ntabwo abona ibitego byinshi ikingenzi mwirengagije ni uko nyine twagiye tureba mu mikino iheruka system ya kimwe n'iyi yatanze uyu musaruro system nk'iyi niyo gukinisha ku bikipe binini biguteye ubwoba nka za Nigeria na za Ghana ikipe nka Mozambique ifite abakinnyi Mozambique washyiramo barage bakataka kuko uyu munsi ntabwo nwa gukina se ariko ibi nawe wabyumva Fabrice ikomeye ugakubitwa cyane aho ariko Fabrice nawe wabyumva uyu munsi dukeneye kudefanda iyi system iza gukinishwa mbyibutse neza yuko iyi system nakoreshejwe no mu gihe cya Brango tushake kandi twitsinze ari wa Bakari Sadu harimo ba Mafisango yacyo cyo gushaka umuntu bamuhenje umuntu nzi muri hagati mu kibuga Mafisango nande yari Mafisango ndumva wayo nawe bamugize mu half back undi Bubakari Sadu yabari kumwe nande na Kambuye cyo tubwe abakinyi bari barimo n'abakwamenya niba koko yari yo turaza kwibuka neza ndabantu baza kutwibutsa ariko nk'ibyo bihe
ndumvise systeme yaragiye koreshwa muri make tuvuye ko ari systeme yo gutinya adversaire kurusha uko ishaka kumukuru ntabwo no kumutinya ahubwo ngiye numva ko byanze yekunza byagiye binengwa amavubi byakosoka biciye mu buryo kuko ni ikipe itaragendaga ishotora nuba ngo ntabwo ari none se ugiye gushotora ndi kandi Muzambi no se defense rumunani bagiye kubicenda bagiye kugushotorana nta mu defense rumunani bari kwa ku ikina ari ari mu defense batanu se abakaseri abakaseri ikina ahubwo niyo Chelsea bavugaga irakina Chelsea ndiye byavugagira cyane ko ntago itanga ibitego ubona Chelsea Barcelona imirayikine gatsinda bitanatu kimwe ariko tugendere hamwe Barcelona imirayikine gatsinda bitanatu kimwe gatsinda bitanatu kimwe tugendere hamwe arayikina wenda tugere kuri Barcelona ni bande gatatu gatsinda kumana rimakina niyo kumana rimakina noriya akana kitwa ndera niba arayikina ubwo ni mpamvu Paris Saint-Germain yaje gashwanya guza ariko afata ibyiza erega nta kipe idatsindwa no se nigitangaza ariko nicyo ndikwabwira dufata ikipe nka Mozambique ari kintu muyiziho tubwizanye ku nyine ari aho ngaho rero ntirwo hamagara professionnel bari kimenye cyane yari kugiye kugira agatandara nyine ni ukuvuga ngo Mozambique risanzwe n'ubundi ari ikipe itagira no yaya kwebwe se urwanda rw'uruziye bikira ariko iri mu rugo mavubi na Mozambique rero wese Mozambique nabwo asindiye nuze mavubi hanga nyine icyo navugaga uyu munsi noneho ni tujya gukina n'ikipe nka Misiri n'urugero ariko se wowe ujeje ushigiye ko nyine ikibu kipe cyo gushobora gukina kare gatatu ushobora gukina kare gatatu abantu bakabona amapase n'imira byo hari beza byaterwa n'ikipe muhanganye uko imeze ihagaze impamvu ni kuvuga ngo urimo kunongora ikipe y'igihoho ari ndeje isi banza wumve ariko iyo hari abura barindwi bakinye mu Faransa bande ibyo ngibyo ntabwo byayibujije kuza niba yarabuze bakinye barindwi ntabwo byayibujije kuza vuba twe twabuze bakinye twe turabira hano yagombaga kuha kandi yarabasimbuje neza yuko ejo bundi Cap Verde yaburaga bangaye Yari tukanganya se bari bahari barindwi babura match turu ariko nibahandi twagize ubwoba nyine dupanga abakaseri benshi n'abadefenseri bari ari kintu nakubajije ari kintu nakubajije n'abantu bagombaga gukina ku izamu rya Cap Verde ahubwo njewe yakugira ngo ze kuvuga ngo aho ngaho nge nabivuze ko kubaza nti kuri atake kagere na sugira ubona baba efficace nicyo kintu nashaka kuvuga efficace urimo ushotwa mu mugongo n'abadefenseri aribo bakuri inyuma nta mu ahubwo se ninde uzaguha baro iyunguruye ntabwo muzi ntabwo ndi twabonye ubushye ariko harangara guhereza baro iyunguruye cyangwa nabayikize rage nta harangara guha kapira kari finesse nakagere medi biri mu bintu bituma adatsinda nakagere ibintu bituma adatsinda nta baro ha nizo kugushota mu mugongo cyangwa ku mutwe ariko iki kintu tugitekereza kwa Fabrice aho rero nyine hari twa gukora cyo cyane aba oya ntagara guca intege niyo yari reba nk'ibitego twasize muri cyane kapira yaguha ntabwo ari wo mankwente yaguha tubwizanye kuri ariko iki kintu tugitekerezeho reka kuko ntabwo uzajya ujugunyira bari imbere ngo sugira yiruka azishyikire ntabwo yakwiruka ngo awufate sugira ni umukinnyi tuvuga ko ntabwo ari umukinnyi ukora action defensive ujya nubona muri box nyine ni ukugenda no muri box gusa aba defenseri icumi hari ibibazo bibiri nakubajije dufite abakinnyi bari efikasi imbere nkuko nababwiraga nakubwiye abo baragana ba Bertrand imibare yarivugiye nyine ngo babonye amahirwe reka mubaze kandi nsubize icyambere cyo ntabwo uri kwemera ko ari aba defenseri icumi icyo ni icyambere icyakabiri nyine ubwo nabataka icumi reka nkubwire ikindi urimo kuvuga ngo buri match ngo u Rwanda rwajya ruhora ruhindura sisiteme kubera iki ngo niba dushyize nawe rundi duhindure sisiteme niba arimo sisiteme kugeza ko n'umuntu atakubwira ariko ubu ngubu dufite abadefenseri batanu n'abadefensive midfielders babiri ngo niba ari hanyuma wowe nka Lilis ko ngira kuko mbyumva Fabrice kubyumva wowe wabigenza gute noneho bisobanuye mu buryo buri aha rero niho nari kuvuga nti amakuru nkabana yakuruye ngiye gukina na Mozambique kubita kuri karasoma nkasanga Mozambique nayo ntabwo ihambaye cyane kubita ku makuru akambwira ko abakinnyi twa abasini yabo batigeze baza nkahita mvuga nti ikipe ngiye kuyicaniraho umuriro hari regional nyatake mu buryo nyataka sistemu nakubitaho kane gatatu gatatu nge nanasara hari imbere batatu n'inyuma yabo batatu kugira ngo bumvishe buriya rero nubwo ntizi butoza bumva nyine mbanze ngusobanure ubwo muri abo batatu bari imbere Jina sugira nshobora no kumuzana muri gasimbuye cyangwa ntanasimbure ariko nakubwira nti hari na doda kandi ari gutsinda n'abandi batsinda byaterwa impamvu atsinda aba muri sisitemu ya gakondo ya gipira ndaguteye noneho niwe muntu upfa kuba yagikina ariko ni sisitemu by'ukuri twifuza ko yahinduka twifuza umupira washushanya tugakina kuko dufite abantu bari capable uyu munsi rero ngo nge navuga ndi nawo haruna koko dispose ko haruna abantu bavuga ko Regis Amwanga kuko avuga ko afite imyaka 14 akina nta gitego bo ntacyo babonye nabo bavuga gutyo nta na passe babonye ariko reka dispose ko agomba kuba nk'umusiniyada
icyo gihe nkavuga nti uri umusini yacaho uruhande rumwe ace ku rundi kuko arabagendera ku musini amugenze ukina nawo gapira kazima bahererekanya na Bertrand wenda ace ku rundi ko turagendera kuri Swasi hari uyu munsi noneho na nuwo mutaramu umwarimu w'icyongereza cyiza ninde Kagere Medi ubwo nkaba mfite nibura attack abahantu nk'abantu nk'abane bahererekanya baro isubira hamwe iva ku yindi ku buryo twakinira imbere y'izamurgira kipe ntabwo yanzamukana bajya bazamukana nike nkubwira ntisumbi basubizeyo n'undi wenda baba bafatanije ikintu cy'ingenzi gihari cyangwa se binanirane na kina system ya bane babiri batatu umwe kuko n'umundi yaba ari Jacques bane babiri batatu oya Jacques nawe ukatereka Jacques Tuyisenge Canada ndavuga ngo narivuze Kagere Medi wenda njewe ku bwanje iyo si yabo uko mwayipanze mubivuga mu myitozo sinzi umuntu wabizanye uwari we ndetse kandi byaba ari nabyo bya bitunguranye ko liste y'ikipe y'igihugu iza gusohoka mbere y'icyumweru ku match z'ubwoba za oya ntabwo ari ubwo iyo aza gutoza umutaramu nta n'igitego na kimwe ari kujya kubera iki wari kujya udefanda ntabwo nta system abadefanseri umunani ukibuga rwose sinayishyigikira ngiye ndimo ndagwingero Jose Bastoni imira tsinda ibitego bitanatu n'ibitsinde ibitsinde Paris Saint-Germain ariko nyine bya byarangiye nabi kugira nta kibi idatsindwa ariko nakubwira ko cyose yatsindwa na Real yatsinzwe bitanu ariko ibitsinda bya Sociedad kuba bakeneye match nk'iyi ikintu cyose system gatatu gatanu kabiri ariko uyu munsi ari kuva none buretse gato Kuvuje kongera ngo Bayern Munich turi mu makipe cyayi muri no misiyo. Niyo system arimo gukina. Turi ku makipe ahagaze bwuma. Ariko biterwa n'uko ureba abatoza ifite. Ureba aba winga ifite n'umutoza. Ntago system araba winga mbere nzi bikubwira. Uyu munsi ariko ntago nanone udafite umuntu uhereza umwata ku mupira se ugashyira ama defenseri batsinda bate. Kanze nkubwire. Umwataka umuntu umuhereza abagomba guturuka hehe? Aha ariho hose. None se fa adafite iyo karita yo gutanga umupira. Umuntu defenseri ngo ajye gutanga. Iyo karita tayifite yose. Nino dafite karita yose. Aha ariho dafite karita. Reka nkubwire twarimo tuvuga ngo rag umupira yatanga ntago ariwo uzajya gutegereza yuko mangwe ndazatanga. Cyane ko yirebye urag yarayita ariko umukino mashe rage yateye kanye tuvugisha mashe rage yateye n'imipira yatanze munyumve neza ntabwo navuze ko rage yakinye nabi ariko nari nababwiye nti abo basore muri kuvuga ngo abo barage kuse nta gitego Tuyisenge Jacques yatumbagije cy'umutwe hejuru niwe mwana ushobora gufata baraka diribura kureba abakinnyi bashaka kuba bafitinga mu iyo system nta bakinnyi ariko njye byantungura kuba twavuga tuti twese system ni amavu asanzwe akina hashize icyumweru yabariye ko cyangwa we ngo mu myitozo yasohotse yo kuba oya n'umuntu abadefense niba abandi nuko baba bahindurwa ishingano babaye abahafu baka ari wanakubitwakirika icyo mvuga iyi niyo yarasanzwe akina muri cyane se twarayishinye oya nuko ngo yahinduye system ariko abakinnye niba abandi system se ko mbona twakiraga iyihe tuvuga ngo ni kane n'ubundi nase ni abadefense bane n'ubundi kuko ni abadefense bane bari bane kabiri gatatu bagomba kuba ari bane muri system kuko bari badefanseri bane hakaza ntuze uyu musore wo muri ya Kigali uyu Kalisa Rashid n'abari kumwe n'umuze ni sefu ngo ni babiri ngo nakinira ku izamu ryayo kuko rage n'undi ntagazaza ku defense ntabwagazaza ku defense kandi n'undi kintu dukeneye n'ikintu dukeneye n'uko ataka iki ibitego bikabura twana yatatse yes ariko n'ubundi wa mugari telefone gusa ni probable napo ntabwo tuzi nabo zakinisha uko biri kose nawe azakina system ifitingamo n'abari abasore bi hanyuma kandi icyo tumushakaho ni insinzi system yakinye ari yose ni insinzi ikenewe urumva hanyuma ikindi hari uwari utwungana kuri ya match Fabrice yavuga ngo ababanjemo kuri match ngo twatsinjije Morocco ya Morocco ni uyu Muzedeni ngo ni Gaseruka Rua Katauti na Sadu na Ntaganda na Mbuyu Mbuyu rero ngo yari muri Mediane na Mafisango na Haruna na Karekezi na Makasi Sedabedi Makasi na Bogota nyine nabo rero Sedabedi Makasi Bogota nande oya duhere mu defense Gaseruka Rua Katauti Sadu Ntaganda urumva Mbuyu na Mafisango na Haruna muri Mediane Karekezi na Makasi na Bogota Haruna Karekezi Makasi na Bogota atirisi harimo abantu bane bose banjya rugamba niko batahi izamu natwe rero ko harimo ndetse kandi none se sugira mutaramo yo Kagere Medi Haruna niyo nzima mbwirundi mbwirundi cyerega nawo ba winga bagenda bafasha ayo abakina winga rwose Yes ngibyo rero nguko bwo David mushimire kuri yo rayi napu y'icyo gihe. Eh iyo ni kuri match ya Morocco. Je dukomeze yara amavubi twavugagaho match yo ni kuwa gatatu ejo saa 9 kuri regional abantu bafite Canal Plus bazayireba tubwize no kuri. Je kuri bazayireba mu ngo zabo bazayerekana. Bazayerekana pe. Saa 9. Ubwo rero
rakomeza nandi makuru ubwo ejo nda tuzatwamenye n'ibindi bya byimbi dushaka no kwa tuvuga ko kiri probable je kazaba yabaye definitive atubwira ati naba cyangwa se cyangwa yahindutse nabyo birashoboka ya hari itangazo rya cyamunara y'umutungo utimukanwa no kugira ngo harangizwe urubanza RC 00525518 umuhesha w'inkiko w'umwuga Maitre Mugabe Vedaste amenyesha abantu bose ko kuwa 26 werurwe 2021 guhera saa 8 azagurisha muri cyamunara umutungo utimukanwa wa Angelique Mukangezi na Edouard Nteziryayo ufite UPI rimwe akarongo 03 akarongo 10 akarongo 01 6658 n'agaciro ka miliyoni 18 280,000 n'amafaranga 328 y'amanyarwanda mbere yo gupiganwa rero hatangwa ingwate ya 5% agashyirwa kuri konte ya minijiste iri muri beka sibyo minijiste auction funds uwo mutungo rero uherereye mu mudugudu wa Mukoni akagari ka Kamashashi murenge wa Nyarugunga akarere ka Kicukiro no kugira ngo bagabane amafaranga azava muri uwo mutungo nk'uko urukiko rwabitegetse icyitonderwa nuko cyamunara mu buryo bw'ikoranabuhanga kazatangira tariki ya 19 zarageze ubwo yaratangiye kazasozwa tariki 26 saa 2 za mu gitondo abifuza ibindi bisobanuro babariza nyine kuri nomero za telefone igendanwa 0781 576 633 uburyo bw'ikoranabuhanga bwo kurangiza inyandiko mpesha babibona byose biriho n'amafoto yo mutungo n'iki kuri www.eshatu.gov.rw ni itangazo risinyweho n'umuhesha w'inkiko w'umwuga Maitre Mugabe Vedaste tumushimira cyane arimo kuziteza nyine bw'ibyo ngubwo yes hagati aho turi kumwe na Airtel mu mirongo yose pack cya gisubizo twari turindira igihe kirekire kugira ngo tuhamagarane mirongo yose nta guhendwa yaba iy'ijana yaba iry'itanu yaba nk'iya desa ku munsi ukageza ejo nk'iki gihe ugihamagarira desa bagukubise iminota 35 kuri Airtel yatari n'indi 35 ku yindi mirongo ariko n'amamesaje nk'ayo we kandi akanyeri 255 akanyeri 3 rwego uhitiremo paki y'imirongo zikunogeye weva ku giti dore umurongo imukira kuri Airtel umurongo wizewe mu kandi turaje kugira mu yandi yose reka tuve ku mavubwo twifuriza n'insinzi hanyuma tuza mu kanya gato tujya guti kandi makore kugenda avuga nyamara ubwo mutarama busoma ubwo rero ku mvubi nibyo tuzenda tubigaruka ku munsi w'ejo ndetse birumvikana no mu kiganiro cyane mugoroba tugendeye kuri match ibizaba bigezweho hanyuma tudatinze numva twanyira gato mu yindi mikino twihuse hanyuma yindi mikino tukanyira muri handball naza mbona batanze itangazo rijyanye n'isubukuru ry'imikino muri champion handball ndetse no gusubukura imyitozo birumvikana muri uyu mukino aho mwibaruwa mukanya gato maze kubona urumva n'imyanzuro ngo ya technical meeting yabaye ku 21 z'ukwezi kwa 3 2021 niko cy'umwe rero habaye ngo technical meeting ige ku ngingo zikurikira ya mbere ngo nuko amakipe ahagaze mu kwikingiza covid icya kabiri ngo ni ingamba zo gukumira kwirinda covid 19 mu mukino wa handball cyanyuma n'isukuriza ya championa ubwo nyuma ngo yo kungana ibitekerezo ngo amakipe yose ngo hemerwe ko amakipe yose ngo azitabira isukuru rya championa azakurikiza ingamba zo gukumira no kwirinda covid 19 mu mukino wa handball icya kabiri ngo amakipe azaba amaze kuzuza ibisabwa mu mabwiriza yo kwirinda covid 19 zatangira imyiteguro imyitozo ku ya 2029 zakona kwezi nibwo imyitozo iri butangiye muri handball hanyuma kandi hemerwe ko championa ngo izasukuru ku itike ya mbere z'ukwezi kwa 5 n'icyo abantu bashaka kumenya ngo ni utabarutse ahabwa amakipe n'impundu president wa federation washyize mu muziki kuno kwa cyangwa papa Mikaela yego ni president wa federation ya handball yes hanyuma muri Afurika wabonye ibyo muri Kameruni batumire bakoze ibara uwo bita umwataka bagenderaho Eric Tshomoting baramuhamagaye uziko bahandikira imeri amakuru bavuyemo imeri yarayobye Fabrice aho ziboneye inkuru ko imeri itagize muri sekeje kuko urumva barimo bibaza ati kuki Tshomoting ataje batangira kumutuka bagira bati muri Kameruni ariko none akavuga ati twohereje imeri none umutoza akavuga ko wohereje imeri yagiye akavuga ati nge ntabwo ndimo mbona umukinnyi kandi igihe kirageze none bigeraho baje kuraba imeri akavuga ati nta imeri twabonye hanyuma Tshomoting yabaje Bayern Munich ikipe y'igihugu barege basanga wohereje imeri yayiyohereje no kwa federation itariyo federasiyo yohereje imeri irayiyoherereza ubwo wasanga umuntu wandika imeri yari yacanganyukiwe ubwo ariko byarangiye ntabwo bazamukoresha muri mate hanyuma muri Chad reka tunyura gato nuko CAF yamaze gukura igihugu cya Chad mu mashungwa yose ya CAF uyu mwaka uzi icyo bazira njye nitwavuze ngo ninjira nsarya kwa kundi leta yinjira mu bijyanye na sport kuko itariki ya 10 z'ukwa gatatu nibwo ministeri y'umuco na sport mu gihugu cya Chad yahagaritse federasiyo hariya
ubwo na kafu nyuma yuko hajemo icyo kintu yuko nyine ministeri ya sport ubwo ni rwego rwa rutari rwinjiye mu bya sport bahise bakura igihugu nyine cyabigendereye mu bwo ikipe yabo nta nubwo izakina zina kwalifikasiyo y'igikombe cya Afrika no kuvuga no kuvuga kuri iyi kesi kuri iyi kesi ministeri wabo wa sport twa Ndonga Christian yahagaritse federasiyo yabo ku itariki 10 z'ukwezi kwa gatatu ababwira yuko batazongera kwitabira imikino mpuzamahanga amaze kubahagarika gutyo bo barahagara ntibatangira kwitabira imikino yo mu marushanwa yo mu matsinda bamaze kuhagarikwa rero itegeko rivuga yuko iyo ikipe itabashije kurangiza fazare ikurwamo mu marushanwa yose ya CAF y'icyo gihe y'uwo mwaka hanyuma noneho iyitabashije kwitabira umukino iterwa mpaga y'ibitego bitatu batewe ma penalty nta munyezamurimo rwango rero CAF imaze kureba yuko ministeri uyu ministeri wabo witwa Ndonga Christian ministeri wa sport amaze guhagarika federasiyo uko yarafitanye kutabyumva kimwe na perezida wa federasiyo witwa Muhammad Hamid bapfaga cyane cyane nuko na federasiyo buriya ngo barimo ngo barimo bayobora manda nyinshi n'icyo kibazo nacyo kirimo noneho babahana yuko batazongera kwitabira iyi mikino Yes ubwo ni byo Chad nta ikirimo yamaze gukurwa muri ino bihugu birimo gushaka itike kujya mu gikombe cy'Afrika kizaba muri Cameroon mu gihe amakipe ari kwitegura ari menshi Leopards batanye imyitozo ejo ubwo birumvikana abatoza bayo uyu mutaramo wa Vita Club siri gutoza ikipe y'igihugu ya Congo se nubundi uyu obita itwa ndiye mutoza Vita Club n'undi mutoza ikipe y'igihugu ya Congo Nje batangiye imyitozo rero Flora Ibeng ariko n'uyu wa Rayon Sport nabonye nawe ubwo yese genda ubwo rero nibyo nahoze mbona kandi ahubwo se ntibaza kugenda no munsi eh nibwo bagenda bazaba bakina hageza bari gukina n'ikipe y'igihugu ya Gabon bamyange bamo asenaye mutse gukina match imwe gusa ngo izabera muri Gabon nyine niyo bizasara ntawo zagiye kuko afite indege Tete musubizayo Private jet Arsene no mwihariko kuko abakinye bagiye hanze izana indege kubatwara Bwana Thomas Partey bamutitse gusakina match izabirakira muri Ghana gusa yonyine aho bisaba ikipe y'igihugu ya Ghana kuzasohoka ntago zayikina tutasubira mu gihe cy'ubwongereza Bangura umva zakina match ya twagiye yo muri ni match ya Ghana ni tuzahura na Cameroon ya hanyuma ikipe y'igihugu tuvuye mu bijyanye n'ama equipe nationale tubwire ku bijyanye na championnat y'Uganda twabwiye kwizatangira returu mu minsi iri imbere bari basoje fazare ariko bamwe barisize umubare nimba amabwiriza bari bakize kwinda covid barayakurikije warenzeho bamuhana barabahanye yego bamwe na bamwe ariko barimo ngo babajwe n'ukuntu ngo amakipe ngo amenshi ngo yagiye abica amazi ariko mbyite gutyo kuko ngo ubundi umubare ikipe yakiri bari bashyize ko ari abantu 200 bagomba kujya kuri stade ariko ngo bagiye baza barenga hanyuma ikindi ngo bagiye banakora nuko ngo byari bigeze naho badapimisha n'abakinnyi bijyanye na covid ubwo rero ushinzwe yitwa Decorous Kiza avuga ni ushinzwe ibijyanye no gushyirwa mu bikorwa bya hano mabwiriza avuga ko ngo muri fase tu nitanye nta gushyira mu miyaga none amakipe ngo zajya hanwa pepepe kuko ngo ubu byari bimaze gusa nkaho bijya ku bimaze kuba bibi kurushaho mu gihe nta abantu benshi rero bizi ariko umutoza w'ikipe y'igihugu ya Kenya y'igihugu nkuru yitwa Jacob Ghost Mure n'umunyamakuru ukomeye muri Tanzania buriya iminsi itanu mu cyumweru abari kuri radio ubu ni ikiganiro mu gihe ari kutuza ikipe nasiyonali akenshi yakinnye muri APR akenshi aba yibereye ku maradiyo akora ibiganiro akora kuri radiyo kwitwa ngo ni Jambo Radio akora ikiganiro ngo cyitwa nyine cya relationship nyine cy'urukundo nyine batanga inama nk'aya mabure ku Rwanda gusa ukivuga muri Kenya nabonye ko bafite impungenge zi match fixing gutega kw'imikino kuko kuri ubu ngubu ikipe igezweho ni Gor Mahia aho bivuga ko umubare mwinshi w'abakinnyi bagenda bagurisha batega imikino byateye impungenge ishyaho nyumupira w'amaguru muri Kenya kugeza n'aho amakipe 18 yose agize championnat bayahamagaje babagezaho impungenge bafite ndetse kandi n'imyanzuro cyangwa se ibyemezo FIFA na CAF bafashe aha rero mu byibuke ko mu kwezi kwa mbere ikisumu nibwo ikipe twa Stima urabyibuka bafata umugabo umu agent bavuga ko yaragiye kugurisha imikino ashakisha abakinnyi cyiko rwano mu vivu yabasanga yarengana ni president w'iki ya Stima yakuye kirego aravuga ati ngiye reka mbe nkuye kirego kuko ndebye asanga abakinnyi banje bahita bamayiwobo bamuhana ati nkuye kirego nibwo bamurekuye nandi makipe atandukanye byagiye bivugwamo aha rero ngo byabaye ikibazo cyane kuko uku gutega kw'imikino kuko kujyanye kwiyongera umunsi ku wundi muri Kenya imikino ikarangira bisirwe natungwe n'ejo bundi matches zose zirangira banganya shajune yose
Ariga nagoro ku munsi ejo nibwo yakinaga goro mahera nijo muri yaratsindwa bura gato. Cyabanje gukubita kugitegurira zishyukira muri cyakabiri. Aho barankanyisha. Oya yaratsinze goro mahera. Hanyuma hari umwataka munyazamba irimo kubica bigacika hariya iburayi w'imyaka 22 yitwa Patton Zaka kina muri Red Bull Salzburg. Ubu amaze kugira ibitego 27 na assist 7 mu 31. Byongera kuri seze zishize yaratsinze ibitego 27 na assist 12. Ngo ushobora kuzaza amakipe ane ya mbere mu Bwongereza ngo imwe muri isho kuzamugura hagati ya za Arsenal za Man United ndetse na Liverpool na Man City bayishyizemo ni umusore w'umuhanga cyane kuko bari bazi ko ngo ntawuzaza ibicyuho cya Erling Haaland urabagiye muri Dortmund ariko ni umusore w'umunyazambia rwose ari kubica bigacika kanya twaza tujya iburayi dukora iburayi wenda iby'ingenzi nka champions ko ntazihari Atletico nubwo yabaye muri Espagne hasigaye match 10 irushane Barcelona yarari ya gatatu irusha 6 uzikomeza afite ibitego byinshi twabivuzeho arusha bene Suarez ariko ubwo championnat zose zibura nyine ku makipe y'ubwo ntabwo ziri gukina ahubwo zikundebera mu bihugu by'Iburayi uko byifashe matches z'ingenzi zakinwa bafite imikino itatu ubwo muri Espagne kitegejwe ni El Clasico zahuza Barca na Real tariki 10 azaba ari ku gatandatu tariki 10 saa yine z'ijoro Real ifite akaga Real yakira Barcelona muri Champions League kinini na Clasico yitikurikizo Liverpool nanone hano ho bizakomerera mu Butaliyani muziko Inter yoboye isa naho yazisize rwose isigamira na Juve Cristiano afite ibitego byinshi wakurikiwe na Lukaku nta match ya hatari nabonye hari nabo bazasukura kuri 3 z'ukwa kane Paris Saint-Germain mu Faransa ejo bundi atikura Rio ibirazipanguruye izakurikizaho Lille nayo muri champion ibanze yitimbure mbere yo kujya gukira muri na Bayern Munich cyo batombara nyaharyo izabanze kubitera Lille ibi izipanguruye zose ifata umwanya wa mbere wujegeje ubundi bone mu rugamba rwa Champions League uko no bazakira muri uko kuri nibasubukura nibwo bazahita bahura na Lille Man City yo mu Bwongereza ni igikombe yibuze ko nkaho yakijyanye nibasubukura rero Mache iremereye nizahuza nde Arsenal na Liverpool kwa gatatu ku itariki 6 Arsenal iri kwa Liverpool nayo nubwo uvuga ngo Real irakomerewe ariko na Liverpool uko kizaba yakinye na Arsenal umukino shekeza ko Liverpool itazakaza cyane kuko bona amahirwe ya Big 4 asa nkaho atari menshi cyane Warese wayakwizera kuzaza muri Big 4 Arsenal Liverpool Liverpool yabibara gusa Arsenal imbaraga zishya muri Europa League kuko Liverpool yabibara gutari ya 7 reka ndefite ne 6 ya 4 ifite 5 yirusha 5 ariko tena muri ndebere sugeranye kuri karasho tena muri yaraho hafa kuko kujya ku munsi wa nyuma byashoboka ariko urumva na Liverpool ntabwo izaba yorohewe kuba izakirana Arsenal ikabona nayo kukirana Real Bayern Munich yo nayo izahitihira ikina na Leipzig mu Budage ntibagaruka umva hose biraryoshye Bayern Munich igiye ari ya mbere bagimora ako karuhuko irushane Leipzig ariko nikubita iti kweshyira mari 7 none ka yashaka ikajya guhangana na Paris Saint-Germain ituje nicyo navuga muri izo champions z'Iburayi na Sabi Alonso wenda turi tubwira mu kanya nyuma karuhuko ariko Sabi Alonso zikagiye gutoza ikipe ya Borussia Mönchengladbach turaje mu kanya tubigarukaho byose kombe cyisi akazi cy'2022 yego hari iburayi ubwo rero turebye ubwo birumvikana n'amajwi y'igikombe cy'Afrika hano muri Afrika biragenda hanyuma ubwo imikino hari ku munsi w'ejo nabwo ngo isa nk'ikomeye nuko ejo u Faransa buzakina na Ukraine buzakira Ukraine n'umwe mukino ukomeye ubirije bukire na Wales PDGAR yabagarite Berry hanyuma Turkiya na n'Ubuhande bakine n'umujyo muri kalifikasiyo y'igikombe cy'Afrika u Rwanda ruzakina na Mozambique na Guinea ikina na Mali hanyuma kwa kane zimwe muri matches zikomeye nko muri World Cup qualifiers cyangwa se mu majonjo y'igikombe cy'isi nuko Espagne zakira abagereki ubwongereza na San Marino bakine Ubutaliyani na Irlande y'amajyaruguru no bazatera mu gihe ari iyo mvuzo matches ari ku gatandatu Serbia na Bosnia zakina n'ikipe y'igihugu ya Portugal match ikomeye abihe muri rusange inini kuzirusha se ubwo si nk'iya nk'ababirigi na PDGAR iza ku gatatu ejo abari iyo ariko buri amakipe nuko nyine nahoze mbona yari ikipe ikomeye n'undi yo byakinye nayo bihita bigira agaciro bitewe n'uko imeze hanyuma rukomeje mu kanya gatoya ku yandi makuru nka Xabi Alonso wamaye nk'umukinnyi mwiza hagati rwose wakinnye muri Liverpool wakina muri Real Bayern n'ibikombe byinshi yagiye bitwara ariko umuntu batoza nka Didier Bosque ba Zidane ba Carlo Ancelotti muri Liverpool atojwe na Klopp na oya Rafael Nuza Rafa Benitez uziko muri Real Sociedad buri yari yamareserve yaramaze gukinwa imikino 47 yaratsinzwe 12 gusa
Nikash nake. Grad batch buri ku rwego rwa. Yari gufata motion grad batch. Uziko nabonye kuri umwana w'imyaka 13 wasinye na McLaren. Bya byamasiganwa ya modoka. Nabonye. Umukino mu Amerika. Karakana se? Cyo nakongereza. Ubwo cuko. Ntabwo ureye ko David Terry amazi na yo usanga mu Nigeria. Ni nubundi. Karakana. Kinumi. Sero manga rwose ariko nicyo ndabonye nyine cy'abazungu. Afite ukuntu babona mu mwana. Yavukiye ne yuruka no ku mubyeyi w'umunyanigeria. Na kana kinyaka 13 turi ko baravuze batuye azavamo mu pilote wa danje mu masiganwa ba muri leta bimubonamo. Ya, turi be message n'abantu kuri phone ariko tugenda tubihuza n'iyi nkuru. Hari igitabo cyasohotse cyitwa Catherine Berton kivuga ku kiki yise ngo ni Putin's people, abantu ba Putin. Bihuye na siporo rero kubera ko yavuzemo uburyo KGB ngo yagarutse mu Bwongereza ariko abivugamo perezida umuherwe nyiri Chelsea Roman Abramovich avuga ko yaguze Chelsea kubwibwiriza rya perezida Putin. Rero perezida umuherwe wa Chelsea Roman Abramovich yasohoye statement avuga ko ajyanye uwanditse icyo gitabo mu mategeko agiye kumurega kugira ngo ibintu bisabane. Umuherwe yanavuze ko rwose ati harandi mu monde kire nzamwigurira. Yabisobanuye ko rwose icyo ari kiba ari urucabana. Ahubwo nabonye mu Budage uko byagiye bivuga ko nyuma ya Euro Joachim Löw azavaho mu gutoza ikipe y'igihugu y'Ubudage. Na benshi bifu babona ko Klopp yayitoza arabyanga, babona Frick Bemenik ati ntabwo azagenda afite amasezerano. Ralf Rangnick wagize impinduka zikomeye mu mupira w'amaguru mu Budage mwe na minsi. Nawe bati nubwo nubwo yaboneka ariko nawe ntago yaboneka ntago bamufata. Kuri ubu rero mushaka kubona witwa Lothar Matthäus toje na kipe. Nubwo Hongriya yitoje bikanga, Bulgaria kayitoza bikanga, ariko Ballon d'Or y'igihumbi magana cyenda mirongo cyenda uyu mugabo Lothar Matthäus ngo afite imigenderanire myiza n'itangazamakuru n'abakinnyi b'agaciro mu Budage yifuza ko yafata ikipe y'igihugu y'Ubudage. Byaba bibaye gake cyane ubona umutoza w'Umudage yanga gutoza ikipe y'igihugu. None se batoza ba kariyeri kuko baribazaga nka Joachim Löw tuvuga ngo atwaye mondiyali, nka Klopp kubyanga harabyanze benshi. Rega burya biterwa n'icyo umuntu yahisemo. Hajya avuga ati wenda sinajya muri abatoza badakunda gutoza amakipe y'ibihugu menshi. Na muri nyo ndumva yageze kwanga politika. Nabadajya nkwifuza kumuha kontra y'ubuzima bwe bwose cyangwa nuko tuzaza kandi ntuzigera wirukana. Aravuga ati reka reka. Abantu bakina rimwe mu mwaka. Mu mwaka ati ngemba nishakira kuba. Mpora nyine ntuza ari muri active. Ya, abantu kuri telefone mu kanya tuzaza kuba twakira. Hari uri kutari guhuza n'uru na position wenda twari dufite twebwe mu kanya gatoya ntabwo twabura kusoma. Mwiriwe murimo kutuyobya ngo ibyo rero savuga ngo nibyo mashami ngo bafite ubwoba pengi system no kugarira gusa naho Barcelona ngo akinisha Busquets. Uya ati murongi bituruka ku bantu bitabarangi basenga. Basenga inzoka bakanavura bifashishije abo ni bo nibyo nge nayo natinye. Ubwo ni ubutumwa rero twagiye tubona abandi bagende batwunganira ku butumwa ariko bede bana duhamba ku 0786 363 3 0 7 4 4 5 21 ubutumwa bugiye buhari umwana kandi urabufite koko. Nanjye ntabwo nagiye mbona ubwinshi bwatuzaga nyine ku byo twagiye tuvuga. Ndabona ari abantu 32 nibo bwonye nshoboye kubona. Hari Naomi mbwira ati ari yo shuwa ko Clarisse ayoma otsiyede ari buyibone kumena kuri bari abantu bagize aniveriseri si ukuyashyira muri n'uwo se handi bashyushyamo bahita gutya si ukuyashyushya saa masegonda ane tizekita agahita yigaragaza pa ariko bashya rero dukonje wa muntu byihore. Ntara muri Amerika nawe adukurikiye avuga ati mbyutse mbumva umenya hari masaha yo mu rukerera ntabwo ko Rivaldo afite umwana w'imyaka 15 uri kubica bigacika n'uri gukina umupira. Ronaldo Rivaldo wahoze gukina muri Barcelona afite n'undi ariko watangiye gukina ari ndiva yagiye mu Kenza ariko ari n'undi mukuru ntakiri umuntu ariko yari amugaje yitwa Rivaldinho n'uyu witwa Frank Worthington nawe wakinnye muri Leicester City na za Bolton nawe amaze kwitaba Imana ku myaka 72. Mutaramu nawe ni umusiporutifu nawe yemeraga ko ari Napoli yanjye yayemeraga avuga ati Ragna Beltrán bagomba kwigira gaze. Halo bose wadufashe kugabanya radio yawe. Halo iwi
Naramse. Naramse neza. Yego. None champion ko ko harimo champion zo zibihugu. Nana muri champion zirege noneho zongera gutangira ryari? Mukwakane. Kwitariki 7 ushashata huko. Imikino ibanza. Mukwakane. Ariko amakipe y'ugarega ribukine kugera ejo bundi ntago atinda. Ariko ntabwo champion yahoze kugira ngo byumve neza nibasubukura championa iburayi. Bazakina match imwe. Juru nimwe. Bahite bajya muri Champions League mu mibyizi. Man City itayakira ukoreshesha tuyakira Dortmund, Real yakira Liverpool. Na makuru ya waziri ari muri Fenerbahce ari kwikira muri Taki. Okay. Allo fasiye sobwa ati mu kigande kirunga inyo kintu kiza se allo tuno mu busi kasiyasi allo nakabiri gito mushimira cyane nde cyakumva muri Orukiga makuru ni meza ongera ijwi ubwo ni wa mukunzi wawe ni Philippe Mugambazi ibere Mugambazi gutegereza ni nacyo twifuza usore bacu tubari inyuma wa Maria umufateri nawe tumunzu uzaherereye yitwa Maria n'umukunzi wa Pierre aherereye intarama mu Bugesera ariko se byagenze gute byagenze gute kuri Innocent sari ibintu ngo akora mu bijumba ari yatwemereye mandazi yo mu bijumba naze ko tutayasugongiye credit by designs nabo tubashimira cyane tumaze tubahe uniforme z'aba security z'ama uniforme y'ibigo bitandukanye hano hirya ya Darwa n'imipira y'imbeho abasekirite bo kwicwa n'imbeho dushimira super yoboye ku ikoresho by'isuku nka papier hygienique amapine mushwariza serviette n'abambere bakanikurikira afite na savori kide wa muntu cyashimeze neza twinywera vodi iyi ni vodi kivanze na energy ikaba rero iha nyine uburyohe na kanyamuneza bayisangiye vodi iba muri kaneti ni vodi kivanze na energy kuri concentration 18% iranguza icyatanu naho mubona inzoga yitwa vodi muyinywe Zuri nabona abataramu bakurangira imitungo itimukanwa nk'inzu guhera ku 15 kibanza guhera kuri 1.5 million. Zuri ibyo bakora byose bisanga kuri website nzura kadomorawa. Dushimire K&M Sports bambere ku ikoresho bya sport hano mu Rwanda. Barabarayoboye rwose. Barangura iburayi ejo musabe yaragize arimo bidedwa na majerwa. N'abagabo cyane. Yesu ko tuna kana kumusoza. Hara ateganya na hotel Okapi Uganda kamabuye. Mujya IBTC. Ushaka nka website ku buryo ikorwa abantu bose nti bashaka no kuba yamenya uko bubaka website mu kwezi kumwe agiye kubyiga muri IBTC Film School kwa rurangura muri etage ya kane yes phone nabo baraduha ama telefone ajyanye n'igihe hano kuri kuvuga ngo Tekino yavuye mu Rwanda Just Plaza nko kuri metri 5 yare yose bete garanti y'umwaka usaga ariko nkuko twatangiye tubabwira kare nongere mbibutse ko abataramu bitwa transfers Tom transfers Tom transfers mu ijambo rimwe birafatanye twatangiye tubabwira Tom Transfers ni company ikodesha amamodoka ikanacuza amamodoka avuye iburayi iyo gukodeshejemo ushaka kuguha nk'imodoka yo ubatumye nk'imodoka iburayi ako kanya ukibatuma baguha iyo ubugendamo ntarakugeraho iyo yaje yawe baguha amezi 6 ya garanti bakaguha na assistance y'abatekinisiye kindi nuko bagira na apartments umuntu uvuye hari iburayi araza akajya muri apartments zabo ziyubashye zimeze neza zihumura kuntu neza cyane ariko akena na deplacement bakayiguha ibindi bisanga kuri Tom Transfers akadomo rawa cyangwa se ubahamagare hanyuma telefone bafite 0718 791
ijana mirongo ine na karindwi. Turagaruka ku musozo rero. Mugoroba turagaruka. Turagaruka kuva saa kumi n'ebyiri kugera saa moya z'umugoroba. Hamwe na Airtel. Ntukore urushinge rero. Ndashimye ndabona yaze mu kiganiro inzu y'ibitabo twe nawe ku mugoroba. Yaze mu kiganiro inzu y'ibitabo twe nawe ku mugoroba. Yaze mu kiganiro inzu y'ibitabo twe nawe ku mugoroba. Yaze mu kiganiro inzu y'ibitabo twe nawe ku